Aya basi nanone ni Rocky nk'ibisanzwe ati mukunzi wanjye nzi kunyumva akira ishimwe ngushimiye gasozera twirebera law abiding citizen cyangwa se ngo umuturage ugendera ku mategeko uyubahiriza umwene gihugu ubahiriza amategeko abameze ati niko gafilme tugiye kureba umukinnyi ni icyamamare Gerard Butler inkurira nzibaye impamo we Mr Kagame afashe Theo amuzana imihanda cyakoze ndebere umwe mu bahanzi bahatari dufite Mr Kagame bandika neza buri amahiti menshi mubona mu gihugu ni uyandika mu ibanga rikomeye abandi bahitinze ariko nabyo muzi ndacitswe ndabivuze akabagero mwese ni ku gasomone-films.com mbibutse ubu tugiye kujya mu turirimbo twisana mitima ni za ndirimbo nyine zijyana abantu mu gakiza pana bya bindi ngo ngweki akabagero mwese Mr Kagame afashe Theo amuzana imihanda kugira ngo ubutumwa noneho n'umubarara bubagereho neza kabagereho inkurira nzibaye impamo bambwiye ko wanyita ni ibintu urwego maze kubigezaho ngiye kujya mbabigiza uko gusobanura filime uri kunywa champagne we umusobanuzi wa mbere ubikoze turaza kumva itandukaniro bimese bite law abiding none hiranyica ibintu ntamenyereye ngiye menyereza United Gene zacu kabagereho law abiding citizen X on the beat inkurira nzibaye impamo bambwiye ko wanyitangiye ndahanyanyaza sinemera ngira ngo wenda byakoze undi ariko none menye neza ko wagiye ku musaraba ukawugwaho ugira ngo mbeho ntiture ikiko ntacyo mfite mukunzi mwiza nzi kunyumva akirira ishimwe ngushimira nanjye reka mburareho gushimira Imana mwiza nzi kunyumva akirira ishimwe ngushimira bana mukurikiye ino filime tugiye kurebana nawe nimva wumva hari ishimwe ufitiye Imana wumva ushaka kuyishimira wumva rwose ari iki Imana yagukoreye iya nimero yanjye njya mbabwirira muri momo wanyuzaho amaturo kadukomeze mu mwuka dufashwe on the beat nkurira nzibaye impamo bambwiye ko wanyitangiye Theo ariko uramubona ndahanyanyaza sinemera urabona swag ngira ngo wenda byakoze undi ariko none menye neza umve ko wagiye ku musaraba ukawugwaho ugira ngo mbeho ntiture ikiko ntacyo mfite mukunzi mwiza nzi kunyumva akirira ishimwe ngushimiye mukunzi mwiza nzi kunyumva akirira ishimwe ngushimiye mukunzi mwiza nzi kunyumva akirira ishimwe ngushimiye mwese abashima Imana kano karimbo kabagereho ni Mr Kagame umwe mu bahanzi barenze mufite musigaranye tujya 2020 umve mbageze Kimironko nono umve ubuhamyi ari ngumyeyo nzira amafuti yahe Nyagasani wa mbere y'ishumi yahamagaye Sandoz Mona ininja sha Imona ashinjwa gukoma umabana mfashe ku ngufu Nyagasani wandinze urupfu mukunzi mwiza nziku ubu nibandi nk'iri ryafasha akanya rigahimba indirimbo nk'iri shima Imana vasiye uziko itangira kubwira ati ni true story we yaragiye azira gukoma true story 2020 mbageze Kimironko nono ari ngumyeyo nzira amafuti Nyagasani wa mbere y'ishumi yahamagaye Sandoz Mona Imona ashinjwa gukoma umabana mfashe ku ngufu
nyagasani wandinze urupfu mukunzi mwiza nzi kunyumva okay akira ishimwe ngushimiye buriya nanjye ndi umwe mu basore bashima Imana n'abantu bake akira ishimwe ngushimiye mukunzi mwiza nzi kunyumva akira ishimwe ngushimiye mukunzi mwiza nzi kunyumva akira ishimwe ngushimiye cyakora mwamumbaye kure iyo mba hafi mba nguhobeye nkaguha imisaya itabarika ariko ntacyo uzagaruka aho uri niwe wumvugira kubera urukundo nkunda mwami kugira ngo nazarimbuka mukunzi mwiza nzi kunyumva yitwa mwuka akirira ishimwe ngushimiye mukunzi mwiza nzi kunyumva akirira ishimwe ngushimiye mukunzi mwiza nzi kunyumva akira ishimwe ngushimiye mukunzi mwiza nzi kunyumva akira ishimwe ngushimiye dore ya mabandi yose katwirebere filime nawe nimba ushima Imana nizere ko kano karimbo wagakunze kari kuri YouTube channel ya Mr Kagame Mabano reka turebe filime y'umwaka. Iyi filime ntabwo isanzwe moncheri law abiding citizen. Umwana gihugu ukoresha ukurikiza amategeko ugendera ku murongo yubahiriza n'abatayubahiriza mwegere hino tukarebe yanjye wumva banyitaroki abanzi nago bangereranya gahunda iracyari ya indi ni nkore neza bandebereho ndakora bakigana nayobora bagakurikira mwarangiza mukangereranya arubanda muranatinyuka nabamenyeshaga ko iyo bigeze mu kintu bita gusobanura niciramo n'amagini bimeze bite wibutse filime usanga ugasomana films.com niho filime zisigaye zisobanurirwa zigasohokera wishyura 7,000 gusa musigaye ngo muzikura kuba mamyi bazi downloadinzeho bazibye nzafungisha zikaza zisa nabi filime kuri website ziba zisa neza ko nakareka handi bazakubwira ngo nzitanga barakubeshya ngeze ntangira filime ubuntu nkorera ibiryo do wapi do barakurika dutangira filime hako nino hano rero kugira ushyira amavuga ati ni B na kanbanza ijwi A uri kwishimisha sweetheart Chadba uyu mugabo ni cyamara ndakeka uri gukora neza kundusha mama ndi kumukorera ngakufi umwana wakabonye koza kandi barabakomangira hani uyu munsi wakoze 2 yego nakana ke hani yego muze turye wana urabizi mama wetu mufashe cyenda ukaraba intoki tujye kurya pumpkin arabwira kana ke n'umugabo ari mu rugo harabari kubakomangira mama nawe munzere kuhamagara ngo bajye kurya aza gukingura gikingura kibando filime yacu kibando bene ngango kibando baramuzirika madamu fayo mugore urabe byabisambo bya ninjoro nyagasani undebere filime ngo na Yesu nazazaza nk'aba bantu aho ujye unyumvira ngo nazaza nk'igisambo ntago warwanya ibizakuba umugabo mukubita icyuma mu nda ati kigomba kukubona ntaho wagicikira nta nubwo wakirwanya niyo magambo babwiye umugabo bamujomba icyuma bajya ku mugore barakubita bamuziritse nyagasani n'umugore bajomba icyuma mu nda gashize ibi bisambo bisigaye biza ninjoro ntabwo biba bigenzwa na kambyibura ngo kivuga ati kiribye umuntu azaga n'ibindi igisambo kimaze kwibagisha no gufata umugore ku ngufu we turashize umusa twaje kwiba ibyo gufata ku ngufu bireka siba man siba ubundi kadafasha no gufata ku ngufu arafatika bwe aramubwira ati ibyo gufata ku ngufu tubireke kadafata ariko nabwomba bura ni ikintu kigomba kuba hejuru cyane umugabo arareba nta kuntu yatabara umugore we
kigabo kure bakibona kana karababonye. It's cool. Abimeze sawa. Kids like me. Abana barankunda reka mbanze mvugane na karakana Nyagasani. Akana gato. Ibigabo buryo byaje byambaye kiza ku kana k'umugabo. Nibisambo. Umugabo arareba. Filime bayise ngo iki? Nuko dutangiye filime. Iyi niyo filime y'ibihe byose yasohotse iki cyumweru. Hey. Filime y'umwaka. Hey. Nyagasani. Ibyo byarabaye. Bayise law abiding citizen. Cyangwa se ngo umuturage ukurikiza amategeko, uyagenderaho, uyubahiriza. Hey. Mbega nkanjye buri amategeko nyagenderaho. Sometimes ngashyiraho n'ayanjye nayo mukayagenderaho. Ese wakwitwa ngombwa. Katurori umugabo ibyo byamubaye iminsi iragenda iricuma. Bamuteye mu rugo iwe. Barakwereka mu gitondo. Tuvera tugaruka yakuri sigasobanura nka champagne. Kibani taka. Akunino. Gerama kandi ka United G. Willis is a rowing buddy of mine. Where are we on his kid's case? Cyakirego cy'umwana kigeze bishe n'umubyeyi we. Because the case was a dog, the kid was only 15 years old. Hari n'ikindi kirego dufite cy'umwana ngo wishe undi w'imyaka 15. That's your 95% conviction. 96. Ibirego bitangiye kuzamuka by'ubwicanyi bikagera kuri 96 by'ibirego dusigaye twakira. You know, if I didn't know any better, I'd say you were gunning for my job. You do know better. And you know that I'm aiming much higher than that. Umva umusore nsigaye mbona ukora akazi neza uzanyibira akazi. Dismiss, but there's no way that Judge Abrams honors it. I think that we can get him on RICO. Yakurikira tugaruka ni mu kigo cy'abashinzwe ubutabera, abacamanza, abavoka, abashinjacyaha. Hano babari. Bamwe bari tariko. Mr. Bryce. Mwibirego biza. This kind of thing. Check out section 901 of the organized crime. No musuzume kuri section 901 murebera byaha niho muri buze gusoma mu gitabo itegeko kuri cyane cyo cyaha. She's already done the legwork. I'll oversee it. Gendaza kubireba nyuma. Helen Keller. Okay, boy wonder. She fucks up, it's on you. Bisa nka nabyangiza no biri bukiho. Yaramubwira turakoze turakoze. Cantrell wants to see you. All right, I'll be right there. Central ashaka kubona. Nick. He wants to see Nick. Arashaka kubona Nick ntago ari wowe. You still torturing Brigham? Let's just say Brigham muracyari kumukubita. Over the greed than he is. Katururi. We're going to Fordham. Bashano baraganira n'abashinzwe ibintu by'amategeko n'abashinjacyaha. It's got nothing to do with law. Guess you skipped the course on inter-office politics. All I need is a jury to like me. Isn't that what you told me, Jonas? Icyo nyene na kanama nkemurampaka ukamfasha mu rukiko gusa. Went sideways. Ikirego cya Shelton tugeze he? Umucamanza arabivuga iki? News. Makuru mabi niyo dufite gusa. Let's make the deal. Reka twumvikane. Killed a little girl named. Bisha kana gato. System. And it's imperfect. Dufite system mbi n'abakozi babi. Y'ubutabera. Ni wa mugabo biciye umwana n'umugore. No justice at all. Byibura ubutabera buke buruta kuba nta butabera na buke bwabo buhari. It's part of my job. Uyatangiye kuvuga ngo bajye kumvikana na Fatika Boy. Umva amagambo. What? Bari kuri cya kirego cy'abantu twatangiye. Dore wa mugabo biciye umugore n'umwana. We yararokotse. Bamwiciye umugore n'umwana dutangira. Batangiye kuvuga ngo badiringe ngo n'abagizi ba nabi. Mugabo rero. Muraho. Maze uticara. Filime y'ubwenge ijambo kurindi. I didn't hear back from you. Ko no gutegereje nugira icyo umbwira mushinjacyaha abantu bakurikirana ibirego. In the case, I had some good ideas. Nari mfite ibitekerezo biki hano. Reka ndibe. They're just. Yeah, I was going to talk to you about it. Nagira ngo tuganire kuri ibyo. Do you trust me? Ese uranyizera? Do you trust me, Clyde? Uranyizera Clyde? Uyu musore mwita Clyde. Yeah, of course. Cyenda kwizera. Darby has agreed to testify against Ames. With Darby's testimony, Gaddafi yiteguye gushinja Fatika Boy bajyanye kwiba. Byibura ubwo biraza gutuma Gaddafi na Fatika Boy bamukatira uko gupfa. Gaddafi yemeye kumushinja bazanye kukwiba we tumugabanyiriza igihano. Darby will plead guilty to murder. Gaddafi murabukatira igihe kingana iki? Kaboy turamukatira uko gupfa. He serves what? Bivuze ngo ubwo Gaddafi mwamukatira imyaka 5 kuko yashinjije mugenzi we. I don't understand. Ntabwo mbyumva ariko. Sorry. Ntabwo mbyumva. Step back. Reka ngubwire. The judge ruled that the DNA. Bagiye gupima DNA nimba umugore baramusambanyije. Byanga guhura neza Gaddafi. Urumva? Prison council maneuvered it. You said this. Bivuze ngo bashobora no kubarikura rero niwanga ko bigenda gutyo. On the shirt? It's covered under the same rule. Well, then what about the? Ndetse n'amaraso twabonye hari asaya. It's not conclusive, Clyde. Ntabwo ibyo uri kuvuga no bitanga umwanzuro.
Okay, well that's okay because I saw ariko their faces. njye bombi narabiboneye gute mushaka ngo umwe tubamukatira imyaka 5 kuko ari gushinja mugenzi we bose narabonye. Your testimony won't be reliable. Ubutabera bwe ntago nabuhamya bwe ntago ari buze kubwemera mu rukiko kuko wahise ukubitwa urasinzira. Believe me though. Ariko byibura kanamanye muramuka karaza kunyumva. Kuko niko kuri turaza gutsindwa. We would have nothing. Nta kintu gishinja turi buze kuba dufite. Waste a whole year, spend millions of dollars. Uraza kwangiza undi mwaka wirirwa gusora amamiliyoni y'amafaranga yo kwiruka ngo urashinja abantu. Aribwe. You know that. Uwo witwa Kadafira ari gushaka gushinja Rafati ni nawe mubi cyane cyane ngiye nshaka kubakatira. Wabigaragaza se mu rukiko ko abo bantu bakwiciye nta bimenyetso ufite. Wikumvikana na Kadafi ngo nukagiye gushinja Kaboyi ngo mufunga umwe mu mukatiro rwo gupfundi mu muri kuragenda. Twanabirangije ahubwo numvikanye nabo. Umushinja cyo yararebye buna aho kugira ngo bari abagizi bane bose babari kure. Atera ubwoba Kadafi. Kadafi aravuga ati ngenda shinja Kaboyi ko twajyanye kwica no kwiba. Ubwo no kuvuga ngo uwatanze ubuhamya baramugabanyiriza ijyana akatirwe nk'imyaka 5 ariwe Kadafi. Kaboyi baramukatira burundu kandi Kaboyi ni utaranafashe ku ngufu ari wihagarariye ari kubuza umuntu. Yes, Your Honor. Nyiri cyubahiro mu rukiko. Any great insights? Mr. Reynolds, hari icyo ushaka kubwira urukiko? Icyo nababwira umukire wanjye mubona hano Kadafi. No, Your Honor. Nyiri cyubahiro. Nta birenze udushaka kurinza. I trust that we can move forward with Mr. Ames's. Reka dukomereze buryo Kadafi ibyo avuga hano. Telefone. Filime. Yeah. There's no cell phones in my court. Nta telefone mu rukiko rwanjye. We've been over this. I'm sorry. Mbabarira. Over this. Yeah, I had some exigent. Hari business y'uturwana ni. Next time it's mine. Ubutaha. Bebe. Uyavuye n'umushinja cyaha. Yumvikanye no yatushinja Rafa. Excuse me? Uri Marie. Fite umugore. Please fuck this up. So I can destroy. Nuramuka wangije ibyo twavuganye Kadafi ndakwica. Kadafi niwe ufashe ku ngufu ngagiye gushinja Rafata. Rafata ni nawe wamubuzaga. Uyu baramukatira imyaka 5 gusa. No man, but je nta muntu wifuriza ikibi. Ariko Rafata Kaboyi kabisa twajyanye kwibakora amakosa menshi umukatira urumukwiriye. Nyagasani. Umukatira umukwiriye arabisinye yashinjije Kaboyi. Ubwo ni ukuvuga ngo Kadafi bagiye kumurekura kandi ari mubi kuko araburije mugenzi we. This job, your best assets a short nuko byarangiye. Ubwo umwe agomba gukatirwa gupfa ari Rafati. Already look. Kadafi wakarekurwa. Urubi filime. In this way you tell me some type of old fable. Bashano baganira bose nabashinja cyaha. Wise tale. Ya migani yawe ujumbwira y'abagore bawe mwashakanye. Marcus Aurelius hired a servant to walk behind him as he made his way through the Roman town square. Umva umugabo yashatse umugaragu we agiye kuyobora Roma, umugaragu akajya bagendana kumubwira ya migani y'ingi birimo abagore. You're only a man. Niwe mugabo wenyine uri hano. Okay, man. Sawa. Okay, man. Genda ubafukishe. Good. I don't think you even know this story, man. You're missing the point. Urebe. Doesn't matter what they say. Ni inkuru yaciye ibintu abanyamakuru ni benshi. Bari kubaza turubanza rugenze gute abicanyi baje kwe bakica umugore n'umwana. Mwese muceceke mbabwira. So you'll be seeking the death penalty. Mwese ndabizi murifuza ko ari abantu katirwa gupfa. He has pled guilty to murder but he is a cooperating witness. Uwitwa Kadafi icyaha cyo kuba nawe yarisha aracyemera akagisabira imbabazi. Ndetse yemeye no gushinja Rafati Kaboyi. None bimeze bite rero? Rafati Kadafafayo barasuhuzanya. Nashaka kugushimira kuba wankigikiye bagiye kunkatira imyaka 5 gusa. Ibaza umuntu wisha umugore n'umwana yanafashe umugore ku ngufu akumvikana nawe mukamukatira imyaka 5 ariko byibura umushinja cyaha yakoze ukashoboye kugira ngo bose batabarikura. Ahindukiye ari gusuhuza Kadafi. Nyiri kwicirwa arabibona kumba ufunguje Kadafi bishaka nikahita atekereza mu mutwe. Kubona umushinja cyasuhuzanya n'umuntu wamwiciye umugore n'umwana. Hari tuvuga ati ibiri ku muntu kwicira umugore n'umwana bakamukatira imyaka 5. Nk'umuntu wakoze impapuro mimbano. Uwo muntu hari tuvuga ati n'umushinja cyaha biri inyuma. Umugabo yarababaye. Gukaturwa gupfa n'umwe ngo mugenzi we kuko yamushinjije we ngo agomba gukatirwa imyaka 5 mu myaka 5 kandi nabwo witwaye neza muri gereza bagukubita parole ugasanga umaze 2 urarekuwe witwaye neza cyangwa 3. Niko bigenda hari hanze cyane cyane hano sinzi kuko ndaza gukusanya makuru ariko biyo witwara neza muri gereza ukurikiza gahunda zawo nimbora katuye imyaka 10 kenshi usanga ukoze 5 cyangwa 6. What happened? Byagenze biti? What's wrong? Kibazo cy'umugabo wanjye. Jamie Foxx. Call my job boring. Akazi kanye ngo nakazi kaboni kukita. Well. Okay. Now. Mbwira ikibazo cy'ishari.
talk to my daughter. navugana n'umukobwa wanjye kanya gato. No. Dokumbi umugabo umwana yavuga ngo bavugana ari mu nda baramutwite. First of all, this is your father speaking. Mwana wanjye uyu ni so muvugana. Nakana kari mu nda. I want you to stay in there as long as you can. Ndagira ngo ukomeze umeze neza mu nda. Easy ass people out here. Kuko hano ku isi hari abantu babi nushaka wigumire mu nda. Na mama wawe nawe yarambangamira nushaka uzigumire mu nda ye. Hano hanze hari abantu babi barakwereka umugabo yaratwita umwana nako umugore yaramutwitiye. Byo byarabaye. Imyaka 10 iragenda iririka kiriya kirego kibaye hatagira akantu kagucika. Imyaka 10 irashize. Umugabo yarabyutse yashize imyaka 10. Ubonye telefone yanjye. Ya durakana bari batwite dutangira filime kakana kari mu nda yavugishaga karavutse karanakuze gasigaye kanateka. Kana ubwo gafite imyaka nk'icumi. Umugabo turi nguyu niwe wari umushinja cyaha kuri cya kirego. Hatagira akantu kagucika. Yo. You did this by yourself? Ibi niwe wabitetse? Take this whole plate to work. Umwana wanjye ku isane yanjye kiriho byinshi nirire. You're only 10 years old. Ufite imyaka 10 gusa. Better than your mother. Ariko mama umurusha guteka pe. Ndabumvishije ariko besha umwana wanjye ngarandusha ninjye urenze. Umwana nyine uramubeshya niyo yateka nabi kugira ngo ukomeze bikunde. I thought you were going to order the DVD. Nari nziko watumye DVD, CD. Mama. Hey, that's gotta work, I know. See? Papa afite akazi we tuma CD tuze kureba filime za Rocky. And why does he do it? Papa bagiye gufunga abantu babi. Papa numushinja cyaha. Because he wants us to be safe. Baby, get your cello. All right. Thank you so much. Akoze cyane. Little Julie's child. Katururi. Mwana. You know she's 10 years old. Karakana gafite imyaka 10. You know that? Urabizi? She doesn't understand why you're never around. Ntagajya abasha kumva impamvu utajya utubonera umwanya mu rugo. Uri mwana muto nagwa mubwira ngo papa uramukazi ntaga ababyumva abantu bakuru nitwe tubyumva tumufungo warabuze. Ariko umwana wo bukwiye kumubonera umwanya uko ntabyo abazi. Azika amafaranga amanuka mu ijoro. We'll sit down and we'll watch it together as a family. Okay, tuma filime ya Rocky basi ninjoro ndaza gutaha twicare tureba niyo filime ya Rocky umwana bwo nkomeze muhe umwanya tuganire. Niko. Urebe. Mama arabyumva. Habwira umugabo ati jyubonera umwana umugabo yashana. Akora mu bintu by'ubutabera. There is no chip. And now Bano n'abapampe bakorana mu kazi. Muri ministeri y'ubutabera aho bibera. the caseload's crazy. Baganira hano ku birego. You don't have to go to this if you don't want to. Bino nakiri ngombwa ubiki muri mutabishaka sibyo? What's it like? Bimeze bite subundi? Like watching somebody fall asleep. Biba bimeze nko kubona umuntu asinzira. Art. Gusa ikibazo ntagakanguka baje kureba sasa byabandi bita ngo narafati. Ati umuntu bamukatirwa gupfa ni nko kumubona asinzira ariko ntumubona kanguka. Muri Amerika bagukatiye igihano cyo gupfa. Bagutera imiti abantu bose bareba. Hari leta zimwe na zimwe zikigirira igihano cy'urupfu. Ariko iyo miti ntage kubabasa. Bagukubita imiti ukamera nk'usinziriye ugasinzira usinziriye. Ntago ari bya bindi bagushyiraga mu mugozi ugakaraga amaguru papa cyangwa amasasu bakakurasoya. Ibyo barabiciye. Hari leta na n'uyu munsi muri Amerika zikigira igihano cyo gupfa. Ngiye merutse ejo bundi. Ndaje ndanazibabwira. Bamuzanye hano narafati kaboyi. Yagambaniwe na Kadafi bakoranye. Urebe filime nawe kandi cya Kadafi nicyo cyakoze amakosa sha. Cyagiye bwa mbere cyo cyanze ko biba ngo bagende. Cyo kiravuga ngo twice abantu kibajomba ibyuma kinafata ku ngufu. Your legs are looking real good. Iyo bagukatiye urwo gupfa abantu nyine baza gushungera cyane cyane abagushinjije icyaha abakora mu butabera. Ames has no family. Felt like someone should be here for him. Wow. That's nice. Yeah. Breathe. Humeka ntugire ubwoba n'ubwa mbere umukobwa agiye kubona bakatira umuntu igihano cyo gupfa. Leta muri Amerika n'uyu munsi ziracyari zikaturuhano rwo gupfa. Cyane cyane muri za Alabama, Arizona, Kansas. You want to say? Hari cyo ushaka kutubwira Rafati mbere ko tukwica. What I did that night was wrong. Ibyo nakoze iryo joro byari bibi. I should have never been there. Ntago nakabaye naragiye mu rugo rw'uriya mugabo. But I swear to Ariko ndarahira ku Mana. Kill those people. Ntago ari njye wishe abantu bari muri iriya nzu kandi nibyo kuko Kaboyi ntago ari wishe abantu. Kadafi yamurushije ubwenge itajya kumvikana ubutabera. Mugiye kwica umuntu utakagombye gupfa hano iri joro. Uko papa yagiye kureba umuntu upfa niko umwana we yagiye gucuranga ku ishuri. Uwo mukatiye igihano cyo gupfa mwiribeshye mwari kugikatira Kadafi. None mugikatiye Rafati. Ni Karafati ababwira. Baramumanura.
muri Amerika baracyagira igihano nubwo bavuga ngo igihano cyo gupfa handi mugira iki n'iki bo baragifite. Mama yajyanye umwana ku ishuri, umwana ari gucurangira ababyeyi n'iki abana bari gucuranga, papa nawe yaje kuri no igihano cyo gupfa bari kugikata. Shyiramo imfunguzo ashize imyaka 10. Umugabo akatiwe urwo gupfa ari we Arafati. Ntabwo nimba bavuze ngo bagukatira urwo gupfa umunsi bahita bakwicara igihe bakubita nk'imyaka 10 ukabanza ukarya n'isheni. Bareba ku isaha. Gira tugire. Icyo bakora ni iki? Bagutera imiti hakurya iriya y'amoko 3. Ikugera mu maraso ukahita usinzira. Ngo ntabwo yabiteye ubwoba ngo ni nko kubona umuntu asinziriye gusa. Arafati bamuteye imiti ya mbere, doze ya mbere. Uyarareba, mama hano yazanye umwana ku ishuri aho bacuranga. Bamukubita doze ya kabiri. Shimangira. Arafati atangira gusinzira. Abo barabimenyereye bamaze imyaka barukata nibo mushinja cyane ukigusabira rigatisha mu mukubita urujyano cyo gupfa kabisa yararengereye. Katururi. Ashize imyaka 10 bakimukatiye iki gihano. Arafati. Kubisa imiti yariya akana ke kari gucuranga kuri no. Ure film. Mugabo hakugira agasinzira rongera akaguka imitsira rega arasara nagari kuri muri Amerika bica. Mugabo arasara nagaruka muri Amerika bica. Mugabo arasara mitsira rega urebe barikanga nabo aragenda hinduka urwirungu barikanga nagaruka muri Amerika bica. Yapfuye urupfu rw'agashinyaguro twagira ngo namademona murimo uyu mukobwa umusore nagari kuri muri Amerika bakatijyano cyo gupfa bagutera imiti ugasinzira mu mutuzo. Uyu we nimba imiti yaramuguye nabi torengera mu karaga arashwanya buri ku mubiri wose turashize. Yapfuye urupfu rubasa nk'agaturumyi Yesu Kristo. Hey, nuko bigenze uyabireba. Nangishye umwana we kwishura gucuranga papa yagiye kureba bakatijyano cyo gupfa bimeze bite. Hano bamamagara ndi gukora namwe. Urebe Bashano. Okay. Bisa neza umukobwa yahamutse ibyo abunye umuntu apfuye urupfu ameze nk'upfuye kabiri. So, somebody killed the guy you were trying. Uriya mfungwa Arafati yari umuntu wayisho yiteze imiti mibi. Right. Cruel and unusual punishment. Biriya bintu igihano tugenera imfungwa ntago ari cyo yabonye apfuye nabi. It's designed to be pain free. Zira mashini zimeze gute ngo ziri designed pain free. Bega nubazi designinze ku buryo zisha umuntu nta buribwe yumva. None umuntu apfuye yumva buribwe. Gusa imashini zanyu wari wahinduye imiti. Access to that machine. Ninde undukira kuri zira mashini? I do this. I appreciate. Nta muntu wabikora. I'm going to need more than a hall pass to know from. Ndagira ngo mu mipapuro bigaragaza abantu bose bageze kuri iriya mashini. Yashaka nino. Rebe. Cyumugabo asa kureba. Hari imiti babonye. Handitse ngo ntago rega warwanya ikizakubaho y'amagambo yakunzwe kuvuga nande na Gaddafi. Aya na amagambo yakunzwe kuvugwa na Gaddafi avuga ngo ntago warwanya ikigomba kubaho. Izina rye ndanaryibuka. Gaddafi ukunda kuvuga ayo magambo. Wakoranye icyaha na Kaboyi. Ese yaba ari wateze imiti Kaboyi kugira ngo apfe kuriya. Bahise batangira kumwigaho. Ashize imyaka arekuwe. Yari yarakatiwe imyaka 5. Ni Gaddafi yararekuwe. Ubari hanze. Mugenzi wa Arafati bamwishuye umunsi Kaboyi. Model citizen? Well, if you scholars wouldn't contaminate the crime scenes, I could keep them locked up longer. Authorities have refused to comment at this Rebe. Kumbe hakuri no. Mugabo bamufunze imyaka yaranayirangije kera ashize imyaka 10 kandi bamukatiye 5 asigaye yirirwa mu ndaya n'ibiyobyabwenge ni Gaddafi yavuye gereza. Has turned into something out of a horror film. Uwo bari bagiye gukata urujyano cyo gupfa yapfuye urupfu rubi rumeze nka za filime z'ibyikango. Yarabyumva ariko yinywera kuri United Gin. Hari nimero yamuhamagaye. Yeah. Yego. Clarence Gaddafi. Ninde tuvugana? Break free for you. Coke on the table. Bitch on the floor. Igukubona huri indaya iraryamye ibiyobyabwenge ku meza. Who the fuck is this? Ninde tuvugana? Look out your window. Reba mu idirishya ryawe. Ku ruhande rwo hepfo. Umugabo akura y'imbunda ni Gaddafi. Hari umuhamagaye uyabyutse ninje. Reba ku ruhande rw'amajyepfo. Kure bano. Motherfucker. Abona polisi ziramwatatse. Gaddafi bamuketse ko ari ushobora kuba yafashe imiti ibabaza umuntu kurana kumwica kabiri akayitega mugenzi we bakoranye icyaha mu mashini. Gaddafi aracika. Hey! Refrim. Arasa polisi cyo n'ikindi cyaha ntashaka gusubira gereza. Amazemo imyaka 5 baramukurikira. Ashize imyaka 10 cyakirego kibaye cy'ibyaha bakoze. Hey! Move. Umukurikira. Rebe polisi barakurikira. Ni film.
mugabo avayo. What now? Nkora iki? Hanagura ibikumwe buri kuri iyo mbunda yawe uyishukunye. Warashe amasasu 6 keretse niba ufite andi masasu ariko yagushiranye. Kuki uri kumfasha? Ndagira ngo utajya muri kereza. Hari uruganda rwatawe rwitwa Rwantexco rutagikorerwamo. Ndagira ngo ugende urugano ruri hafi aho. Atera umupolisi usinziriye nurenza amasegonda 90 urasanga yakangutse. Umugabo yashaka kunungura imodoka y'umupolisi ari ngo ntagende ngo amufate ngo yitaze. Uri umupolisi usinziriye. Rebe. Hari imodoka y'umupolisi usinziriye n'umuntu kumamagara atazi. Fucking giant bitch. Kanguka wa bitch y'umupolisi. Go. Start the fucking car. Tangira imodoka. Kwara. Polisi uri hano. Polisi ziri kumuhiga. Aramwe ngo bwira umupolisi akuzane ku ruganda rutagikorerwamo. Ndagira ngo urebe filime. Twagiye. Bacaho. Bari modoka ya polisi n'umwicenye mwicenye n'imba ndiri kumufasha ni Kadafi. Niwe wafashe ku ngufu tutangira filime. Byose ubundi niwe mubi wabirubiri inyuma. Get the fuck out. Soka. Hey. Polisi. Fanya wa mukinga. Get the fuck down there. Hey. What about my wife, my Mfite umugore n'umwana muto w'umukobwa. I'll never see them again. Nunyica ntabwo nzongera kubona. Wamaze mwana. Telefone irasona. If I take this thing. Hari ikibazo nitabye telefone. Guardian angel. Mareka muri nzu wanjye uri kunyobora. Uranyemeje. You know why I'll never see my wife? Uzimpamvu nazongera kubona umugore wanjye n'umwana. Urebe. Yikuraho imisatsi. Ni wa mugabo biciye umwana dutangira filime. Kubera ko mwabishe. Kurasa na sasa sigaranye. Hey. Akira simunda yisagagara. Wa mugabo biciye umwana yagarutse. Dutangira filime bakamwicira n'umugore. Sure you do. Hey. You came over to my house once before. Wigeze kuza mu rugo iwanjye mbere. You don't remember? Ntabwo unyibuka. Arangije. This tetro. Nawe ukubise cyitwa tetrodotoxin. Cyari kiri mu mbunda yafashe cya mujumbi. By now. Ubu ngubu imiti iri kwinjira mu maraso yawe. Caribbean pufferfish. Ubi bice by'imibiri byo mu ngingo yawe. Paralyzes you? Biri kwitandukanya ugiye kuba paralyze. All the other neurological functions. Ikiri buze gusigara uraza kuba umeze nk'uri kumva. Ugaragara ureba ariko nta kintu wakora bayi paralyze. Utanyeganyega. But you feel everything. Ariko ibintu byose uri buze kuba ubyumva. It does absolutely nothing to blunt the pain. Uraza kuri paralyze ariko uburibwe weho ubwumva. Ibaze ubundi umuntu uri paralyze ntago yumva uburibwe ushobora kumukubita ukaguru nabyumve. Ariko iyo bamugize paralyze ariko uburibwe araza kuba bwumva. Wa mugabo biciye umugore n'umwana. Kadafi bakamubabara bakamukatira imyaka 5 ntago byamunejeje yaje kwihorera. Hey. Isaza na Kadafi hano. Hari abagabo utakwicira ngo ugende gutyo nyuma y'imyaka 10 aje kwihorera. Saline solution. Rebe. That you keep us going. Kubise n'ibintu by'ibiseru hano kugira ngo amwumvishe uburibwe neza. Secure. Aramuzirika. Rebe. Hano bimeze sawa, sibyo? Uri gutitira man uri paralyze. Rebe. Kuri bishingiye. Ubwo bamwiciye umugore n'umwana. Nyuma y'imyaka 10 yagarutse. Muzaniye hano akakorewe. So you don't pass out. Ibi bishinge ngiye guterana ibyo kugira ngo nintangira kukubabaza utaza kwita usinzira. Uze gukomeza ukanuye ngo ukubite mpaka. Good. Komeza uti. What we don't want is you swallowing your tongue. Kubera ko nashaka ururimi rwawe uza kurumira cyangwa karuruma. Arabanza ararutega. Utaza kurumira cyangwa karuruma. Now this is for your penis. Kano nako ndibukatisha igitsina cyawe ariko igitsina turakigeraho nyuma nyagasani. Scalpel. Ni scalpel. For your eyelids. Iyi scalpel ndayikurishaho amaso yawe. Fucking shutting them. Nushaka cyane kuyafunga. You see. Urabona? I know what it feels like to Ndabizi uko bemereye umuntu nta kirengera afite nta n'umuntu wamufasha. watch you slaughter my whole family. Ndabizi kuko ndabyibuka ubwo wabufataga umugore wanjye kungufuka yicira n'umwana ukabica bombi nabuze ukimfasha. Right, Darby. Sowe wajyaga wivugira ngo ntago warwanya ngo uhangane n'ikizakubaho. Ikizakubona ugicikira muragendana. This especially for you. Bino niwe nabikoreye. Nanjye barambwiye ngo roke nguzakira ngo nta hantu rero wabihungira. Nkora ko nshoboye ngo mbihunga ariko wapi. Nzakira we ngo nyuma y'imyaka iki myinshi. You hear that? Uri kubyumva? Your heart is beating so. Mutima uri gutera cyane. No, me too.
nanjye uwanjye nuko bebe Now they get to watch you suffer. reka umugore wanjye n'umwana bakureba uri kubabara kuko nawe warabishe nibo bantu ba nyuma mbere y'uko upfa uri buze kubona mu maso yawe. I wasn't lying. Ntago nabeshyaga. When I told you that I wanted to keep you out of prison. Hari ubwo naguhamagaraga nkakubwira ngo ndashaka kukurinda ko bagusubiza muri gereza. That was the truth. Uko kwari ukurana mu kamera. Bibaza umuntu kwicana go kamera. Umugabo yarababaye. Mu myaka 10 aje gorera umugore we n'umwana. Burahari abantu utapfa kumenyerera famiye zabo. Mukabakurayo bayita ngo iki? Ponseze. Zimwe zikata amagufwa y'inka n'ibyuma n'ibiki byose. Aza kukaguru k'umugabo. Turashize we! Turashize urugabano urugome. Barwiciye umugore n'umwana hera ku kaguru. Turashize. Yamuteye ibishinge ubundi hari uburi ku mubiri wawe wumva kahita usinzira ukamera nk'ikinya n'ubundi kuryo nta kintu wumva. Noneho uyu nguyu we bamuteye imiti ituma nubwo bakomeza bamubaze yumva uburibwe. Rebe. Mugamaze kubaga umuntu iri modoka y'umupolisi yari yamuzirikiye muri boot iseza hano afata imodoka ya Joe. Iri modoka y'umupolisi wanyayo yari yayibye musiza ha Joe. Urebe filime. Yo. Okay, these are all the case files on Darby. I have vetted through what I could. We have crime. Ibi ni ibirego byose n'amakuru avuga kuri Arafat Kaboyi na kuri Gaddafi. Bari kumwigaho kuko babonye barasa ntibaza hari. Nabashinzwe umutekano. Nikiri kukubangamira. Ni Gaddafi. All the crimes he's committed had one thing. Ibyo byose Gaddafi yakoze bihuriye ku kintu kimwe. Yesterday that execution, that wasn't violence, that was what? Bihuriye kuba gerega urugomo akica n'abantu. Ariko icyaje cyakozwe cyari kiri mu bwenge bwinshi. Atundi Gaddafi yica abantu nta bwenge burimo. Araza akiba akabica akabafata ku ngufu abikora nk'ubusazi. Atariko icyaha cyo kwica Arafat yagikoranye ubwenge. Bishoboka bite rero? Igikoranye ubwenge uzi kugenda umuntu bari bagiye kwicisha imito kavangamo ibindi bintu biri butuma apfa nabi kurusha. Bivuze ngo wabikoze n'ubundi n'uyu mugabo. Arafat na Gaddafi biciye iki n'iki. Turi umutwano bawucemenyu bayakuye umugabo yamukase ibice by'ingingo byose by'umubiri. Shinzwe umutekano bahageze. Bahita bahamagaruye. Good news, Counselor. They found Darby. Amakuru meza Gaddafi twamubonye. They say though he's looked better. They found him in about 25 pieces. Gaddafi bamusanze ari mu bice 25. Nta maguru nta maboko. Nta bitsike. Not quite. So you're turning. think motive. Who has one? None ninde ushobora kuba yamwishe? Father. What do we know about him? He on the way. Wa mugabo bari bariciye umuryango se tumuzi iki? Iyo umuntu apfuye batangira kuvuga ati ninde bari bafitanye ikibazo batangira kuvuga ati yaba ari wa mugabo. That made him some money. Uwo mugabo yari afite amafaranga menshi bajya kumwicira umugore n'umwana. Years ago. Imyaka mike ishize. Imitungo yose yarayigurishije. Ports, chemical plants, rail yards. Atangira kugenda yashoragura ahantu hirya no hino. Search them all, Sarah, see what you find. Dore umugabo nguyu. Shize imyaka 10 bamwiciye famiye. Abamwatatse mu rugo amaze kubica. Yabishe. Dore nguyu. Bamwiciye umugore n'umwana umugabo yarahumuye nta kivuga. Umuntu aragenda akitegura imyaka 10 akaza aje kwihorera. None ndahita mbakubitana kandi kitwa Peppermint. Ikivamo. Ubundi ni kugasomana films.com izo filme zose zireberwa mu bambere. Wowe tegereza ngo uzazikura ngo ku muhanda ngo yishyuye iki niki. Aka nyine nabacu bose. Yeah. Barakwereka umugabo bahise bamenya ahantu atuye. Baza kumureba niwe muntu wa mbere waketswe. Kashobora kuba yihoreye kwihora ntago leta ibyemera. Nubwo icyaha cyaba cyarahamye umuntu ngo yarakwiciye. We ntago wemerewe kugenda ngo umwice. Umuntu ukwira umugabo abonye polisi ije kumureba aho kugira ngo ahunge yakuyemo imyenda arategereza. Bya bindi umuntu avuga ngo nakwica nka kwirega. Ntaho guhungira afite. Asharo guhunga yarihebye. Yakuyemo imyenda yose bano bagabo barabazi. Ushobora kuba wambaye imyenda bakaza bakurasa bavuga ngo mu mufuka we ngo twakekaga ko harimo imbunda. Yambaye ubusa batanamubeshyera bakamurasa. Bamukubita ipingu. Bamuketse. Aracyambaye akantu umukobwa yamukora kanditseho Daddy. Yeah.
mugabo mwibuke muri Olympus Has Fallen narayibakoreye. Hey, turukuna reba umushinjacyaha kuna mureba ubu ntabwo bafite kiza mu modoka shize imyaka 10 amwiciye umugore 5 n'umwana uzi ukuntu gutera inda bivuna buri umugabo. Crazy one scared the shit out of me. Uriya mugabo n'umusazi ngiye yankanze. This guy a lawyer? Isi mugabo n'umunyamategeko. Bageze mu nzu y'uyu mugabo. He's an engineer. Uya ni engineer uriya ni nkaba Kireti ntago ari umunyamategeko. Basanga yifite ibitabo by'amategeko mu nzu ye gusa. Nimba amaze imyaka 10 asoma amategeko. Nyuma yo kumwicira umugore n'umwana. Hano kuri bahari n'ifoto y'uriya mugabo ari gusuhuzanya na Gaddafi. Wibuka umunsi Gaddafi bamukatira bakamugabanyiriza igihano bakamukatira imyaka 5. Yarasohotse asuhuzanya n'uriya mushinjacyaha. Iyo foto umugabo na yarayifite mu nzu. Vuze ngo nawe ari mu bagendaho kuba yaramubonye asuhuzanya na Gaddafi ashobora kuba yaraketse ko nawe abiri inyuma. Dore umugabo ahantu ari muri gereza bamurebye bikanze. Ifiri. We have zero evidence. I'm going to need a confession. Uyu mugabo nta kimenyetso kigaragaza ko ari wishobora abantu. Keretse we yemeye icyaka ari wabishe. I'm too happy when we took his bracelet though. Nta kimenyetso bafite kimushinja. Nuko ari we baketse mbere. Buri muntu mufitanye ikibazo umuntu akagira ikibazo niwe wa mbere baza kureba. Tareke ejo mwari mwaraye mutonganye none yarayapfuye. Hano haragapfunyika bari bazaniye Rice. Rice ni papa w'umwana wa mushinja cyaha. The video from my recital came. Mama, menya video y'uburyo nacuranze ku ishuri bari bayohereje. No, not you. No, Denise, we said we were going to wait for your father. Umva turategereza papa wawe iyo video tuze kuyirebana ni video y'umwana ari gucuranga ku ishuri. Kandi umwana ngo ni video bayohereje papa yitwa Rice. DJ Rice. Kana kazano ngiye nifitiye amatsiko ndashaka kuyireba. Gashyiramo set. Kambe nireba n'ubundi kari ngiye wabiririmbye. Cana televiziyo. Yakasene. Mwana kureba naga ari video y'ukuntu yaririmbye. Ahubwo ni video igaragaza wa mugabo ukuntu yishe Gaddafi. Kandi yamwishe yambaye mask. Mama, mwana ararebye arahamuka, arahungabana. Papa dore aho yibereye. Wohereje CD. Bigaragara ko uyu mugabo afite ikibazo no kuri uyu mushinja cya kuba yarabonye agabanyiriza igihano kuri Arafat nago kuri Gaddafi. Don't worry, he's just disarming the guy, letting him feel easy. Aba yashimije amashusho. Hari ikintu nshaka kubwira. Sinshaka ko nducyumva. As a prosecutor, I'm breaking all the rules right now. Umushinja cyandenze ku mategeko. Because I'm a father. Ariko simbyiteho kuko nanjye ndi umubyeyi. Nanjye mfite umwana w'umukobwa. You did. Ibyo wakoze. Bravo. Turagushimiye bravo kabisa kuba wishe bari abajinga. The world is better without Darby. Isi bunigiye kuba nziza itarimo Gaddafi na Arafat Kaboyi. You're not going to see a tear shed from me or anybody in my house. Niyo mpamvu abantu twese dukora mu butabera utari buze kubona twarize kuko wari uri kwihorera barakwiciye. Turagushyigikiye. With that being said, nibyo mba nkubwira rero arongera asubiza amajwi. I'm going to ask you some very simple and direct. Giye kubaza akabazo gato. Did you answer them in the same fashion? Ndetse uko ngubaza ikibazo ariko nawe ugisubiza. Your name Clyde Alexander. Witwa Clyde Alexander. Yes, sir. Yego nyekubaho. Waive your right to counsel, correct? Yes, sir. You sure you want to do that? Ese bino bibazo tubikubaze yego. Did you murder Clarence? Ese niwe wishe Arafat? I wanted him dead. Nashakaga kapfa. He killed my wife and yishe umugore wanjye n'umwana. Rupert Ames, did you murder him as well? Ariko na Gaddafi ngo yarabishe. Rupert Ames deserved to die. Na Gaddafi yarakwiriye gupfa. They both deserved. Bombi bari bakwiriye gupfa. You arranged both of them. Niwe wateguye urupfu rwabo se? Yes, I planned it. Nagiye mbitegura mu mutwe wanjye. Mu mutwe wanjye nkahora mbitegura ukuntu bakwiye gupfa. All right. Sawa. I guess we're done here. No, birarangiye nyine yemeye icyaha. Counselor. Umva counselor. You might want to cancel your 12:30 lunch with Judge Roberts. Igaburo ari gusangira n'umucamanza Charleston uri simbuka umucamanza Charleston. You might want to cancel. Ntujye gusangira nawe. You're going to be busy. Ndetse na gahunda zose ufite muri iki cyumweru zihagarike. Ngwino wicare hano tuganire winyereka kuri busy. We have your confession. Wamaze kwemera icyaha ari wishe abantu. Oh, you do? Koko se nabyemeye. Twanabiri kodinze. Our profession, we consider that a slam dunk. Mukazi nkora biratubyita nkaho twaguteye denke turagufite. Back, what did I say? Menye utumvisha ibyo navuze. That I wanted. Nakubwiye ngo nifuzaga kuba ari abantu bapfa nashakaga ko bapfa. What father wouldn't? Ese hari umuntu bakwicara nifuza ko abantu bapfa. Names deserved. Nakubwiye ngo Gaddafi na Kaboyi bari bakwiye gupfa.
that I planned it over again in my nakubwiye ko nagiye mbipanga mu mutwe wanjye ariko ntago nigeze mbikora nyine ndabanga nagiye mvuga mu mutwe wanjye ati bapfuye ntari bari kusinigeze mbikora rero wivuga ngo icyanda cyemera cyenda ongera urebe kasete wafashe not what you know, it's what you can prove. ariko turabizi ibyo uzi ntacyo bivuze keretse ubasha kubigaragaza mu rukiko siko wambwiye Theory is that Darby's body was found on your property. umurambo wa Kadafi bawusanze mu kizu kandi icyo kizu ni icyawe hari ahantu haza no kunywerwa ibitabi n'abantu benshi babona aribo bahamwiciye Darby involved in the drug trade? That's enough. cyane ko noneho Kadafi asanzwe anacuruza ibiyobyabwenge anabinywa Someone was trying to frame me. ibyo rero ntabwo mwabinkira ngo muvuge ngo nicyo wamwishe urabizi Clyde Assholes in prison that thought they were smarter than me. hari abantu benshi nagiye mfungisha bari bazi ko bandusha ubwenge rekeraho imikino Unless you have hard evidence. keretse niba ufite ikimenyetso gikomeye ubundi ureke turere no tuganira ubusa Well, okay. That's easy. reka nkwereke ibyoroshye Now you're the one who makes deals with nabonye n'ubundi ariwe muntu ujya wumvikana n'abicanyi nk'uko wumvikanye na Kadafi I will give you a confession. ndaza noneho kwemera icyaha bya nyabyo ngo ubuhamya bwa nyabyo ariko nanjye hari icyo nifuza Since you are a murderer, what rero ubwo nyine uri umwicanyi mu bwo butumwa buhamya cyo nkeneye uburiri uburiri buriho matora nziza nkeneye ko ni mu mfunga maze gutanga ubuhamya ne ko nemera ko nishe umuntu muri gereza sinze kurara ku buriri nk'ubw'abandi mubanze munzanire matora nziza sibyo ya Dodoma. I believe those cots are bolted into the cells. Well, that's what wrenches are for, dumbass. Ara muri gereza abantu barara ku bimatora bibi mwadutafari. Duxiana beds with the adjustment. Yewe ndashaka ko bamushaka ko nemera icyanka avuga ko ari nge wisha abantu nibindi nakoze. Kiye munzanire matora ya Dodoma muri gereza bari nzajya ndaraho. I don't think I'm going to be able to focus on much of anything until I've had a good, revitalizing night's sleep and my therapeutic diet. Cyane ifite ikirwana ndwara iyo ntaryamye neza ngo ndare kuri matora nziza nagomererwa neza. You get your confession. Ni munzanire matora nziza ya Dodoma ndabaho ubuhamya bwanjye. None se fuck no. Ndabyanze. Nanjye nta buhamya mba. Ntago ari bwemera icyaha kandi nta kimenyetso bafite. Umwicanyi yemerewe kuza akabwira polisi ati n'ubutabera ati uriya muntu nyine ninjye wamwishe ariko se mufite ikimenyetso. Ntacyo cyase bakaba babibona akavuga ati birashoboka ko ari njye wamwishe ariko ikimenyetso umuntu agifite. Shelton's got a point. This case is shit. Umva kino kirego kigiye kudutinza. Just for a murder confession, that's a pretty. Ibaza umuntu gusaba amatora tuyimugurira kugira ngo dutinze tujye gushaka ibimenyetso arusha ubutabera. Bive mu nzira imbere icyaha tumufunga. Office, say not answering your cell. Ntabwo uri kwitaba telefone yawe umugore wawe yahamagaye. Listen to me. Ndaje mu rukumva. Hari ibintu biri kuri video. Seen anything? Ibintu mbonye kuri video n'ubwa mbere mbibonye mu mateka yanjye. Hino mu rwiruka. Calm down. Madamu tuza. It's not real. Ibwira umwana ko ibyo ubonye kuri video atari ibyanyabyo akari film. Please. Banguka mu rugo. No. It was covered with something. Uwo muntu wicaga umuntu muri video mwambonaga oya isura yari yambaye mask. Okay. Sawa. This motherfucker sent a DVD to my house. Uyu mujinga yohereje DVD cyangwa se CD mu rugo ari kwica Kadafi. He recorded it. We've got him. Bivuze ngo nibarisha umuntu recordings. We need that confession. Uyu yari yambaye mask niyo mpamvu dukeneye ubuhamya. And the arch umuntu yambaye mask. Bivuze ngo bakeneye kumuha amatora yabasabye amatora gusa. We ngo yemera icyaha bidatinze muri buri gade afungiye amatora nziza cyane itandukanye na za mfungwa ziryama ngo n'ibikuvurori byo kwiyurusa byiza nibyo bamuzaniye bikiva mu mashashi bitarimo ibiheri yabwiye ati ikintu bita kuryama ndacyuba. the worst. You got bigger problems than that. It's the have-nots in here, son. I don't know that I want to be the one have. Hano muri gereza rero ni ukwitwararika. Turn around. Ndukira. I don't think he likes me. Nice bed. Thank you. It's a single. Hano hari ubagiye gufunga rumwe. Urebe. I want Felix back around here. Jared. Get in the cell. Let's go. Mwese mwinjire muri seri yanyu mwinjire. Umugabo yatse mato. Can't put Clyde Shelton anywhere. Not in a job, not in a city, not even the country. Uriya mugabo twamuze neza habishize imyaka tutazi ibyabamo. Habe mu kazi yaragikora ntitukazi. To Clyde from the Department of Defense. And his real estate?
He bought 9 properties under his own name, then he transferred them to some corporation in Panama. Uyu mugabo isa nkaho hari amazu yagiye agura n'ibindi bikorwa byinshi akabigura hano ariko akabyandika ku mazina y'ahantu ibyangombwa by'ayo mazina biri muri Panama. It's the industrial stuff that's curious. All right, I don't care what you have to do and who you have to piss off. Sinzi ukwiye kurakaza n'icyo ugiye gukora. Ndagira ngo nimba bena ngombwa twakatake Panama mumenye impamvu uyu mugabo yaguze imitungo hano muri Amerika ariko akabyandika ngo ku bintu ku bantu cyase ku bipapuro biri muri Panama. Mugabo yaratashe umwana we bamwohereje zidiriho ubwicanyi. Bana bato bakwiye kureba amatente utuntu tw'udukatuni. Correct? Yeah, I left the crib. Nightlight? Isn't she too old for a nightlight? Yeah, I left the nightlight. Katorori. Look, I told her that video wasn't real. Ura mwana mubwiye ko video yarebye atari ya nyayo ari za filime za baruke. Okay, good. Sibyo? And you? Wemeze ute? Am I what? Ngiye wikize. Okay. Kimeze neza. Oh, okay. Urabona meze neza. Mugabo meze neza abantu ngo bararabamenyereye ariko biba biteye ubwoba. Kicanyi kirera kirabwiye ati ngiye ndemera icyo ariko mu rukiko nzemera icya ariko mungurire matora mbereke. Muri gereza nicyo kinasabye. I love you too. Nanjye ndagukunda. Sini za filime z'ubwenge. Ebe mu rukiko. Mr. Shelton means in his potential flight risk. Uyu mugabo impamvu mutamurekura harimo icyitwa flight risk. Flight risk ni kwa kundi umuntu ushobora kuba bamurekuye by'agateganyo ugasanga yisaho ahunga igihugu. Nibyo mu butabera bita ngo ni flight risk. Ati niyo mpamvu mutamurekuye ngabura nari hanze ahunze igihugu. Do you have anything to say? Ari cyo ufite cyo kuvuga umusore namenyetso baramushinja. Bifite bamushinja. Do you have anything that you'd like? Ari ushaka kuvuga Mr. Shelton? Yes, your honor. Yego nyiri cyubahiro. Umva amagambo y'umugabo. Maguruke. Please. Turakwinginze haguruka. Nta mwavoka afite ari kwiburanira. Umve. Your honor, I'm a law-abiding citizen. I'm a law-abiding citizen. Ndi umuturage ugendera ku mategeko. Ndi umuntu usanzwe. I am not a flight risk. Ntabwo ndi flight risk ndi wa muntu wahunga igihugu ngo kubera guhunga ubutabera. And the prosecution has not presented one single. Ikindi ubushinjacyaha nta kimenyetso na kimwe kifatika kinshinja bafite. In these circumstances, muri ibibazo byose byabaye, contain some new piece of information. Nimba nta makuru afatika mufite, ndumva bino bintu mbwaba ari ukumuhotera. Prejudicial, even constant. Ibi bintu muri gukora bya binahabanye n'itegeko nshinga. Kuba abantu banyiciye muri kuvuga ngo nanjye nabishe nta kimenyetso na kimwe mufite mugendekewe. We seen the result of such. Nago twagiye tubona ibiva muri ako karengane mukorera abantu. Case in point. Yaba inaha mu rugo ndetse no hanze mu mahanga. Nkuko byanditse mu matitabo y'amategeko cyanditswe na McDowell avuga n'amategeko uyu mugabo yasomye ibitabo. Turemeranya wa mugabo we Mr. Shelton uravuga ukuri. Tugiye kukurekura kabisa witahe. Uyu mugabo ariko yari yemeye ko ari buze kwicuza icyaha. Yigeze se nyine yicuza icyanga cyemere ko ari wishe abantu. Well, then rero uko mbibona the state has failed to establish. Uyu mugabo nimba nta bimenyetso mufite bimushinja tugiye kumurekura. Nta bimenyetso mufite bifatika. I would caution you not to do that. Nje nakubwira ngo uyu mugabo nitumurekure. Akoma amashyi bagiye kumurekura. Excuse me? We kukoma amashyi. No, I don't think I will excuse. Ntago ndi bukwiyorengeye ukubwira. See, this is what I'm talking about. Urabona ibyo navugaga? You're about to let me go. Wari ugiye kundekura ngo ntahe, sibyo? This is why we're here in the first place. Iyi niyo mpamvu mpora mbibabwira. You think I don't remember who you are? Urakeka nago nkwibuka wa mucamanza wuriwe niwe waciye urubanza rwa ba Gaddafi. Mr. Sheldon. Genda gake gute? Because apparently jewe ndemera nje abantu babiri nabishe. None waruvuze ngo bandekure kandi nishe abantu urabona uri mucamanza nyabaki. Kubera ko nkuyobeje I feed you a couple of bullshit legal precedents. Nakubwira imirongo yanditse mu bitabo by'amategeko rugiye kundekura ngo ngende kandi nishe abantu. Ni gutya mbwirirwa muri kura bicanye n'abanyiciye nuko mwabarekuye. Gasani. Bad men and murderers back on the street. Nimwe mutuma abasazi n'abicanyi basubira mu baturage bakaza ku mihanda bakakomeza bakica abantu. Nanjye nishe abantu ariko kubera nkubwiye amagambo yo mu gitabo cy'amategeko waruvuze ngo bandekure. Bivuze ngo nukuguka akazi mukica. Umugabo yemeye icyaha. Ahita nabereka ko badashoboye akazi. Ubutabera bwabaye iki? Atuka umucamanza. Gasani. Dusubire uyu yarikanze. Umugabo yaje kwereka mbega ubutabera bwose bwakatiye bamwiciye ko ntacyo bushoboye. Ibaze ko waje kuburana witwaje ubusazi gusa. Nick, I told you I would give you a confession. Narakubwiye ngo ndaza kwemera icyaha nakoze. Nari nkomeje sinacyemeye. Uyu munsi narebye filime. Iyo filime wohereje mu rugo n'umukobwa wanjye yarabonye. You taught your daughter about good versus. Umukobwa ugomba kumwigisha ikibi n'icyiza. Well, that's what this movie was about. Good, concrete. Iriya sete nohereje umukobwa wanjye arebe yari kumwereka icyiza kiri gutsinda ikibi ndi kwica Gaddafi mubi.
I'm gonna give you one more chance. Ngiye kuguha amahirwe ya nyuma Clyde. And don't test me, because I will win you over. Kuko ndaza kugutsinda. Fair enough. Sibyo? You did get me my bed. The deal's a deal. Ubwo mwanzaniye matura nabatumye ibintu ni sawa. That was you on video killing Clarence. Yewe nabonye muri video uri kwica Gaddafi. Uriya yari nje nica Gaddafi. Baba ari kukurekodinga no n'amashusho yari nje. Fair enough. That was me. Uriya ni nje. Clyde Sheraton. Killing. Muri video ndi kwica Gaddafi. Any specifics? Bivuge neza uko wamwishe. Kamera ziriho. I took his fingers. Namukabitse ibitoki. His toes with 10 snips. Amano. His balls with a hacksaw. Intoryi nzikatisha hacksaw. His penis with a box. Igitsina cye ngikatisha box cutter. Names. Switching the canisters was easy. Narafatwa mwishuti. Made it these days, so narabanje menya ko muzamwica mukoresheje imiti ituma bapfa nk'abasinziriye batuje. So the package came. Menya hano imiti muyirangura ndagenda ngurana agapfunyika nshyiramo imiti mibi. Think a little more deliberate. Nabikoze mbishaka nyine mutera imiti mwica n'abarafata. I'm tired of hearing you bullshit. Ndambiye kumva ubugoryi bwawe. I got everything. Ibyo nari nkeneye ndabibonye. Ni wewe wisha abantu. None dukora iki? Go home. You go to prison. Genda tashe ugiye gufunga. Prospering the wicked suffer. None icyiza kigiye gutsinda ikibi. Feel better about the system. What if I had another confession? None se ko mfite n'ibindi nshaka kwicuza. But another confession would mean another deal, Nick. Nimba ushaka ko nongera nkakubwira n'ikindi cyaha nakoze uranyemerera nawe ugira icyuma. Nyagasani. Bari bazi ko birangiye. You ever been to Del Frisco's? They cater. So for lunch, I would love a restaurant bita muri Zori urahazi harimo n'akabari. Medium. Hari ibiryo bakunze guteka muri Zori hera mu gisimenti. Trimmings. Harimo pomme frite, asparagus, butter squash. You and your pomme frites. Urashaka pomme frite? I tell you what. Can I have an iPod as well? Ibyo biryo mujye muri Zori mubinzanire muri gereza niho ndi bubirire. Umuseriveri wabinaribonye. Nimba ushaka ngubwira n'ikindi cyaha nakoze. Unzanira ibiryo kandi unzanire na iPod imbirye numva akaziki. Open it. Mufungure uyu mugabo umenye afite n'ibindi byashaka kwicuza we. Kunje afite n'ibindi byashaka kwicuza. Birenze kwica Gaddafi na Kaboyi. Attorney. Tell me you located him. I got his wife. She reported him missing 3 days ago. Umva Reynolds ngamazinga iki abuza amazi iminsi 3 yarabuze. Witwa Reynolds ngura musore ashaka kubabwira ahari. Yarabwiye ati munzanira ibiryo ndababwira witwa Bill Reynolds ari. Ejo saa 7. Tell you exactly where. Nimunzanira ibiryo ejo saa 7 ndababwira ahari. My meal and my music at 1 o'clock exactly. Ikindi iyo miziki mbatumye kuri iPod nibisarenze saa 7 mu kadomo narabona ibiryo byanjye na iPod ngo mbirye numva umuziki muri gereza. Imageragere niho nshaka kubirira. Abantu munkurikiye muri imageragere ndabasuhuje amaniga yanjye. Shene ziracika. Katururi. Mugabo ari kubabwira ati hari n'undi muntu mbere yuko mumfungane narashimuswe yitwa Reynolds. Nawe kandi yagize uruhare muri babantu bakoraga mu by'ubutabera. Bacimanza, abakora iperereza, RIB bose abagize uruhare duri biryo bamuzaniye muri gereza. Steak nziza cyane. Sasa zirenze iminota 5. Nika tubisake twitonze. Mugabo yababwiye ibiryo mubizane saa 7 zuzuye birenze iminota 5. Rolex or not, we need to stick. Muyobozi wa gereza. Waretse tukareka gutinza ibiryo by'uriya mugabo ko yatubwiye saa 7 zuzuye. Yabwiye ati ibiryo mubizane saa 7 zuzuye cyangwa mbereke icyo ndicyo. Check it again. Mwongerera ati ibyo biryo mubisuzume uyu ni wa Deni ukuriye gereza ya Mageragere. Madrid. Ibiryo barabitindisha ariko bisaka kubera ukuntu nyine iki ibiryo dore ukuntu babizanye. Izindi mfungu. Man wa muginga man. Rabe. Man twebwe kukimurobanura ku mfungwa man. Ibi bintu man imiryango irebera ubuti iki bw'imfungura bizi. Egason. Izindi mfungu bweze baziri ku gahari. Gucyongo uwo mwana bazanye ibiryo byo muri hoteli y'inyenyeri 5. Porterhouse steak seared medium rare. Kandi n'umuseriveri ugomba kubanza akavuga ati ibi biryo ni ibi nibi bimeze ukunuku iki niki. Bebe. Napkin Nick. Umva nzanira na serviette osha, nzanira na serviette umugabo ari gereza. Ari kurya nk'umwami. You might want to put 10% down for yourself. Ubabwire baguhe tip usha, baguhe tip. Hey, what time is it? Binibiki. Yo. Is that right, Nick? Bimeze Sonic. It's 108. Sasa zenze umuntu 8. I mean, how can you expect me not to fuck with you when you can't even be honest with me? But late at night, Clyde, you have what you asked for in there. Where's Reynolds? Tubwire Reynolds ari he? Ko mutanzania ibiko se mwabonaga ndishinoki. Batindije ibiryo saa 7 zirenze iminota 8 bibaye nk'icumi. Mukubita ikiyiko. Thanks. Urakoze.
ararya ku gasuzuguro kenshi. Hari umuntu yashimuse bataramufunga yitwa Reynolds, ariye mugenzi wacu dukorana. Okay. Kamababwire sawa. Here we go. Kamababwire 39 degrees. 39 degree. 57 minutes, 4 seconds north. 57 arahabarangira. 10 minutes, 20. Bega ibyo byita geographical coordinates. Kurutune zanu umuntu akubwira mu mbere ukamenya aho hana hariho. Bahita biruka. Barebo Reynolds ari amaze iminsi 3 yarashimuswe. Yabarangiye umuntu ahantu ari. Bariruka bajye kureba. Yamushimutiye. Nawe yakoranaga nabo. Abantu bose bakoze kuri iki kirego bisa nkaho umusore atabishimiye. Abantu bose bakoze ku kirego. Aba bakoze iperereza ba OPG ba PDG ba kiniki. PDG arya oya. Bita ngo icyarya bamwe abandi bafata ikirego. OPG. Abari bari ari kurya yumva akazi ki. Turirimbo turi hanze tugezweho. Get the fuck up. Musafunga umunwa. Cock back my right hand. Man ngiye kukuniga. Ibyo biryo nago wabindira mu maso wa mukaritasi we n'umurara. Je nago wandira inyama mu maso ndigereza. Umusangwe no dusangira utanyica dupfa ibiryo umuntu buriya yakwica kubera ibiryo. Cha dusangira umusa. Enjoy, have some pasta. Rya ku makaroni rya ku makaroni. What about some steak? Fata no kunyama, fata kuri steak. Kangukatireho. Big piece for you. Nkwereke. Amukatira kuri steak fata inyama urigisha. Ebi. Yararakaye baye nk'umusazi kuva umugore n'umwana bapfa. We yari yarashimuse witwa Reynolds abarangiye we yamushimuti bano bavuye biruka. Mugabo ari muri gereza. What did you do to get here anyway? Wakoze iki ngufungwa ariko musore? Ko mbona urenze? I did what I had to do. Nakoze icyo nari mfite gukora ngo mfungwe. Nk'abantu bajyambaza ngo ese Rocky ngukora iki nkora iyo bwabaga. Sifite umwana se. It's a long story. Inkuru ndende. Yeah. Baby. What's longer? ETA 2 minutes. At 9-4 PD getting. What about you? Never go? I got a few bros back home. Oh, yeah? You don't have a boyfriend in here, though, no? Fuck out of here. Bazano. Naho yabarangiye. We filime. Yeah. Hey. This is. It's Reynolds. Hano Reynolds ni ari we. Basa kuri Reynolds. Bebe. Aho yabarangiye neza basa gucukura. Nimbara mushimuse yamushi. Yo. Basangiye inyama. Bakasigara igufwa. Iryo ku nyama. Umugabo dore ukuntu yarifashe. Dore ukuntu yarifashe. Bageze hano. Yapfuye. Bahageze yapfuye. Oxygen. Yari yamuhaye umwuka yaramushimuse mushyira mu butaka mushyira mu mwuka wo guhumeka. Yari yamushyizeho n'amapingu. Listen, you got your keys to your cuffs. Gasa. Iyo maze kurya. Ariko afite igufwa mu ntoki. Twaribonye. Azano yitonze. Yeah, huh? Munsi w'amahirwe mwana. Here. Nezi? You shot at this? Ubundi ukanda ugashyiramo akazi k'Imana. None harakarimbo Mr. Kagame yasohoye ejo ndi na Theo bose babiri bakitwa ngo mukunzi. Ngakanda ongeze forima ariko duhisho n'izindi mfungo. Yarakanda. Ayita mwica. Fungwa Tanaso. Ayita. Ayica. Arayica. Fungwa bataziranye bahuriye muri gereza. Arayisha. Umugabo amaze gusara. Hey! Gasani. Umugabo amaze gusara bamwicira umugore n'umwana. Sindi mfungwa zirabireba. Uriya n'umusazi badufunganye nawe we. Gasani. Umugabo yisha umuntu. Nakubwiye ngo kurikira filime urebe uraza gusobanukirwa. Uyu mugabo ari kuye gahunda. Ikintu cya mbere yanenze ni systeme y'ubutabera. Yo. Maze kwica umuntu. Ahita aza yiryamira hano. Atuje kandi yoroshye mu mutima. Filime. Muri gereza baratabara abashinzwe umutekano. Basi barebe ni ibiki. Yo. I need a shower, Warden. Nkeneye kujya koga Warden. Umusohori. Nkeneye kujya koga.
Dunnigan, what time do you have? 1:37. turi minota ingahe? Saa 7:37. Reynolds' air was rigged to shut off at 1:15. Umwuka Reynolds agomba guhumeka agomba kurangira saa 7:15. Fuck this guy. Akasana mbega umugingo. He wants to play games. Ashaka kudukina imikino natwe tumukine. Bivuze ngo iyo baza kubahiriza ibiryo bakabizana saa 7 mu kadomo batabitindije. Bagombaga kugera kuri uyu mugabo byibura gifite umwuka wo guhumeka bakamutabara Reynolds. Ariko kubera batinze umwuka wamushiranye. Clyde yishe umuntu muri gereza. None bagiye kumufungira muri solitary. Muri gereza yukoremo ikindi cyaba gufungira handi none uha wenyine nta muntu numwe ubona hameze nko mu mwobo. Nibwo umenye ko noneho utangira gusaba Imana ati Mana basi sinsubire mu gihugu ariko nsubire mu zindi mfungwa mu gipangu. Bagufungira ha wenyine. Ikasani. Birabarenze. Hey! Mugabo barenzeho. Afitiye gahunda. Baye nk'umusazi. How we doing? Tumeze duti. Great. So, can you believe this? Bino wabyizera. Checking his iPod for clues. Ibaze ko turi gushaka na iPad twamuzaniye iPod kugira ngo turimba nta kimenyetso kirimo. Yeah. They both got shit taste in music. Mwesanze miki bari kumva ibiririmbo bibi gusa. We got a game plan with this guy or what? Game plan? Tell you, I got a game plan. Give me 5 minutes alone with my cripple the fucker. Jemo mu mwanya nuriya musore turi twenyine mbanze mu mugaza bona abashinzwe umutekano. Excuse. Uyu mupolisi bano nabakora mu butabera nabashinja cyaha bavoka ibiki abagenza cyaha. Abagenza cyaha harya abahwisiye. Abahwituzi bose nyine bakora mu bintu by'ubutabera. Ntago ngenda amenya gutandukanya umuhwisiye n'umuhwituzi. Step into the cell. Basha kumufungira ha wenyine mu mwobo hasi hamwe atabona n'izindi mfungwa gasangira nazo akasohoka ngakora n'agasiporo. Hano nibwo utangira kubona ko none wakoze icyaha. Sinzi impamvu n'umugabo yishuriye muntu. Gusa bisa nkaho yari yateguye. Yitumiye inyama yarabizi ibintu byose. Niyo hisemo restaurant bazana miyo nyama. Karizori. Yasha kumureba n'umushinja cyaha. Nuri kumushinja mu rukiko. Wa undi ugushinja ukagira ngo mugabane isamba. Gahaganiza isaha ngo yafashe umwana w'umukobwa akabimanuka nkaho yari ari muri iyo shambure. Found Reynolds. Reynolds twamubonye. It's too late. Ariko mwahageze mukererewe. Sibyo? Nkuko mwanzani ibiryo mukererewe. Twamagara umugore we tumubwira ko umugabo wamushyinguye uri muzima. Ubutabera ni bubi. Cyane cyane ababwima abandi. Wait, what was that about? Kwica imfungwa ngenzi yawe ni ibiki? You murdered a man because your lunch was late. Wishe imfungwa mwari mufunganye uko twatindije ibiryo. Oya. No, you murdered him because you couldn't. Namwishe ndetse amaraso yarajya kuri mwe uko mwakerereje ibiryo. Ibiryo byari kungera usasaba. Very important principle I'd like you to start. Kwereka kanye nimba tugiye gukorana utangira ikintu mubwiye cyubahiriza. Well, what principle was at work when you tortured and killed those people? Naye mahame ufite ugendero kandi uri kwica abantu. For their actions. Ngende gukora uko nshoboye kugira ngo mwige ikintu kivuga ngo buri muntu ajye yirengera ingaruka z'ibikorwa bye. Icyo ndi kubigisha. You think your wife and daughter will feel good? Ese ureke ku mugore wawe n'umwana bapfuye. Kuba uri kwica abandi bantu mu izina ryabo bari kubyishimira. Bari kubyishimira aho bari. Ibana. Baby. My wife and daughter can't feel. Mugore wanjye n'umwana nta kintu bari kwiyumva wana. They're dead. Barapfuye. Wimbwira rero ngo bari kumbona gute ibikorwa ndi gukora. Ntago bari kumbona barapfuye. Wapfuye ngo barahacecekerwa sinziriye nta kintu abayumva nta n'ikintu abazi. Uzakubwira ngo abapfuye bawe ngo hari aho baba bari kukureba. Ujye witwara neza bibiri ibyo bintu ntago ibyemera. Njye mbabona. Ngo bara ngo niyo ugiye kwirimbi ngo kakiri iki ngo kamuganiriza ngo abakumva. Wapi? Biriya nagaruka bisobanura. Ingendo umuhamya wa Yehova wapfuye abayacishe natwe tuzaca amasheni.
noneho ngiye nimfa muzaserebure kuko ni mu ijuru feri ya mbere nzaba ngiye kuyifatira uzi bikorwa mpagaze. Judge Stansfield shut us down. He's looking for some sort of legal precedent that I'm not uriya mugabo yavuye mu bintu yakoraga byo kubaka amazi akayagurisha n'ibindi amafaranga ye ayagura ibindi bintu n'ubu tutaramenya ngo byanditse kuri indi byo bintu yaguze. Something else Cantrell said. No, that was all you. Mukobwa caho, mukobwa bakorana. She's thinking just like you, Nick. Guess you trained her well. One day she'll have my job. Let's get some air. Mukobwa akora akazi neza nkawe. Atura mukobwa umunsi umwe azansimbura no mu kazi. Bahise bazana. Government contract payments were bothering me, so I pulled some ancient strings. Uriya musore twatangiye kumwigaho akazi yakoreraga leta tubure kurishira amafaranga yahembwaga dusanga yari menshi. Hari umuntu ugiye kuduha amakuru ye. Uriya musore muri gereza ariko baduha amakuru ye. Hari umuntu ugiye kuba amakuru ye. Kuko byabacanze uriya mugabo bari twari tuzi ngo ni umwenjeniyeri ariko ngo amafaranga yahembwaga na leta arenzeho kuya benjeniyeri ni ibiki. Waje kubaha amakuru. Clyde yarakaye. Menya mwamurakaje. Mwarakoranye. First of all, I was never here. Mbere na mbere ntimuzamubwire ko nge namwe twahuye. That's what we're dealing with. Tubwire. Ese Clyde Shelton nigeze abamaneko? I'm a spy. Abamaneko ninje maneko. He's a think tank type guy. Clyde we yari ni utekereza abamaneko ibyo bakora. Ni udukoreshereza udukora intwaro agatekereza n'intwaro turi bukoreshe. Twe twica abantu. How to do it without ever being in the same room. Ariko ntago twari tuzi ko umusore yavumbura uburyo bwo kwica abantu utari kumwe nabo. One time we're tasking this. Umunsi umwe twigeze kumubaza. I mean we're using cruise missiles. Turumwe tugiye kohereza misile ijye kwica ibyo byihebe babogezi bannabi. With JDAM. We're burning up millions in ordnance and we're getting nowhere with this guy. Icyo gihe ntabwo twe twiteye ku bantu ibyo bisasu bandi bari buze guturikiraho. Clyde leta yamusabye igisubizo cy'icyo kibazo. With a high-tech ratchet made of yadutegura ikintu gishobora gutuma umuntu apfa tugishyira muri karuvati y'uwo mugabo y'icyo kibi gipfa tutari kumwe nacyo. Uriya musore ngo ni umuhanga mu kwica abantu atari kumwe nabo. Uyu mugabo buryo yumva akanabona n'ibyo muri hano muri gukora ari kubibona. Aho mwamufungira hose n'ibyo mwamushyira muri gereza niwe wifungishije. His body tactician. Uriya mugabo ni umunyetekinike ze n'imapanzi n'utegura ibintu mpaka bigezweho. Yagasani. No. Uriya mugabo no kuba ari muri gereza niwe wabipanze ngo ajye muri gereza ntago ari mwe mwamufunze. Bivuze ngo uriya mugabo afite ubushobozi ngo ni umuhanga cyane cyane mu kwica abantu atari kumwe nabo nibyo yize superiyeri. Hey. So what you say? Uravuga iki? You saying we niko twamuhagarika. Bababwire bamuhagarika bati mugenda anafungiye mu murasi isasu mu mutwe napfa nibwo buryo mwamuhagarika. You can't stop him. Naho ubundi mu gihe gihumeka ntabwo mwamuhagarika. Clyde napfa nibwo buryo bwo kumuhagarika. Mu gihe gihumeka nta muntu n'umwe wamuhagarika. Uriya mugabo bari bazi ngo ni engineer ko yakoreraga leta. Akabwira leta ati ntabwo icyo kibe mwakica mu ngohereje misile. Hari n'abandi basivira bari buze gupfiramo akabakorera akantu umuntu agapfa kandi leta itanahageze. Hey. Uriya mugabo ngo ni umuhanga mu kwica abantu ni mapanzi. Gasani. It's worse than we thought. Uriya mugabo ni mubi kurusha uko twakekaga. Right? Chester. Hariya Chester ni sheri wawe yego. Good. Maybe stay a few days. Genda ujye kubana na sheri wawe uve mu rugo. Have Duncan send a patrol car to my house. Tugiye kohereza n'abasirikare nanjye ngiye gushaka abapolisi buhereza iwanjye bandindi. Abantu bose bakoze ku kirego cya Kaboyi na Rafati. Nako cya Rafati na Kadafi. Cyamaze kuba ingaru. Abo bantu bose uriya musore arabashaka ari abapfu. Kandi uriya musore ngiye gushaka kupfa urapfa. Bahise baza ku mucamanza wacira urubanza hano. Even if it's just rescinding his mandatory exercise period for a week. Under what cause? Whatever cause you want. Wrap it around whatever piece of legal doctrine that helps you rationalize it. Uriya musore turagira ngo muhemu mufungiye hari ahantu afungiye ntiyemererwe gusohoka mu gihe mpaka tumaze kumenya ibye. Nasohoka akagaruka mu zindi mfungwa mu gipangu tuzi ibyo azakora. With some murky sense of the greater good. Is that the gist of it, gentlemen? Kubera mwamuketse gusa mwumva ko ari umuntu uteje ikibazo kandi ari muri gereza murumva ari ngombwa kweri ngo tumukanire. Okay. I'm game. Sawa reka mbikore. Just don't plan on it sticking for long. Gusa nibize gutindura musore bagiye kuba mufungiye hara yarari. Wait, you're gonna take that? After all the grief you've given me over cell phone? Well, that's one of the benefits of Leonari. I can pretty much do whatever I want. Njye nkora ibyo nshaka reka nitabe na telefone. Hello? Hello? Kitaba telefone muturikira ku mutwe. Hey, wino waciye urubanza avuga ngo Kadafi ngo bamukatira imyaka ngo 5 ngo riya ngo bagire gute umuntu wese wakoze kuri kiriya kiregura ya musore ari kumwica yibereye muri gereza biteye ubwoba.
Leonard person is dead in what Katururi. calling a possible murder Leonard ariko burasa amaze kubyimba round. As soon as we get more ako nino bringing it straight to you. ni filime. Somebody's helping this guy. Bomb in her phone and she not know about it. Who has access? Byabacanze. Ninde muntu wari ufite ubushobozi bwo kwinjira mu biro by'umucamanza? Slugs, I'll be fine. How you holding up? Misuti. I'm good. Ise neza. Ni filime. Hey! Hey! Bahise baza kumureba. So you're killing judges now. Wishe n'umucamanza. In my experience, Nick, lessons not learned in blood are soon Ikintu nzi mu bushobozi bwanjye iyo umuntu utamwigishije isomo ririmo amaraso yibagirwa iryo somo vuba. Ari kubigisha isomo ririmo amaraso. That's what you think this is about? Uraceka ibindi kubikora ngo nihorere? None uri kubikorera iki? I had 10 years for vengeance. If that iyo mbandu wihorera nari kubikora imyaka 10 yashize mu nyiciro umugore n'umwana. Think that I watch you go to work every morning. Najyaga nkubona buri gitondo ugiye ku kazi saa 2 za mu gitondo. Kelly take Denise to. Nkabona umwana wawe Kelly na Denise. No, I could have slaughtered you or your family. Nakaba narakwishuye na famille yawe iyo mbishaka. Wigeze utekereza no gukora kuri famille yanjye? Famille yanjye wigeze utekereza no kuyica? Cyane. I do my job. Cyengura akazi kanjye. I'm the best at it. Ndetse ndi umuhanga muri ko. It works. Birakora. Doing your job. Wakoraga akazi kawe. Best served you, Nick, the way that akazi kawe wakoze mu nyungu zawe. Ubwo wavuga ngo Kadafi bamukatira imyaka 5 ngo uko yatanze amakuru kuri Arafat yo bamukatira urwo gupfa. Ukaba bari ukamera nk'uri guha amahirwe umwe. No, I'm at war with this. Nje ndi mu ntambara n'ibi byose mukora. This broken. Ibi bintu mukora byangiritse by'ubutabera. Thing that brought you. Byabindi ngo kuko umuntu ngafite ngo nta bimenyetso mwari y'amaruswa ngo umuntu ngari kurwa ibyo byose nibyo naje kurwanya. Tuma muturenganya. You have helping you. Ese ni ndo uri kugufasha? Hey. Uri kumwishyura? I don't think you have any idea. We nta gitekerezo ufite. Me or what I'm doing. Shuri kumfasha cyangwa ndi gukora. So you see the bodies, you see the smoke. Waraza kubona umwotsi ukibona n'imirambo. Larger picture. Ariko ishusho nini ntaguza hiri. Mbwira. I would like to. But I would rather show you. Nakifuje kukubwira ibyo ngiye kubakorera ariko ikiruta ndi bubikwereke. So I'm going to give you one last chance. We kuko nyikwizera mu ndaguha amahirwe ya nyuma. Reka twumvikane. Release me and drop all charges by. Ejo saa 12 za mu gitondo mu mfungure mu managureho ibyaha byose mu ngira umwere. Cyangwa se. Or I kill everyone. Wakingure Kadafi. Cyangwa mwese mbice. Ejo saa 12 za mu gitondo mu mfungure muri gereza mu managuraho n'ibyaha byose mvuga ati uyu umuturage wemewe n'amategeko ugendera no ku mategeko cyangwa mwese mbice. Ese afite ubushobozi bwo kwica abantu bose bakora muri ministeri y'ubutabera? We have to go through all the prisoners' files to find some sort of. Sinzi ko hari leta yakora ibyo bintu. No, there isn't time. Get everybody together and bring them to the prison. We're moving in. Katururi. Sinzi ko ibyo bintu bishoboka ntago leta yavuga ngira gusinga uko ateye ubwoba ngo mwese ndabica nimutande kora ngo mumanagure ibyaha kandi ubwo nagure ibyaha biba byemeye ubwo bajya mu mategeko bakabisinyira bakabyandika ibipapuro nawe ukazana abavoka bakamenya ko ari byo. Ikasani bahise bahamagara abantu bose bakora mu butabera muze mwese ntihagire urariwe mwese muze turare ku kazi turare tureba ni ibiki. Thing from your friend. This treaty with Panama is a mess. We can't access anything about specific. Uriya musore n'uyu munsi nago turamenya imitungo yaguze hano muri Amerika kuko ibipapuro byaherejwe muri Panama na n'ubwo ntago turabona access basha kumenya ibyo bipapuro tumenye iyo mitungo yaguze n'ahani ibiki. Umugabo ngo yarabanje afata amafaranga yose yarafite kuri konti agura ibintu bataramenya ni ibiki up against purchases made by his corporation. Ibyo bintu mubikurikira. Abo bakoranye bose baraye mu kazi bagize ubwo bwo gutaha mu ngo zabo kuko yabwiye ati saa 12 za mu gitondo nimba narahanagurwaho ibyaha nanatashye mwese ndabica. Uri film. Nick, gira icyo ngubaza. Would you do it the same way now? Would you still cut a deal for Darby? Ese dusubije ibihe inyuma wakwemera gukorana amasezerano na Kadafi nanone? Sarah, we have to make choices. Akaniko kazi dukora dukwiye gufata ibyemezo. We made the right choice. Kandi twahisemo neza kuko kiragiye Kadafi na Arafat bose bari kurekurwa. Uyu yabikoze kugira ngo byibura umwe afungwe imyaka 5 ariko byibura umwe akatirwe burundu. Mfite imyaka 35. Things are possibilities that I'm not going to have now.
ndamutse mpfuye nonaha cyase yagize ikibazo hari ibintu byinshi ntazageraho ni byinshi nifuza kugeraho umukobwa atangiye kugira ubwoba ko ashobora gupfa umugabo yavuze ati abantu mwese mwakoraga muri minisiteri y'ubutabera mwakoze kuri kiriya kirego cyanjye mwese mugomba gupfa abo wakoraga kuri RIB yo muri Amerika wakiriye dosiye abo wakinguye irembo barekura Kadafi na Kaboyi cyagiye iki n'iki mwese murapfa rebe baraye mu kazi bafite ubwoba saa 12 arabica bose za mu gitondo uriya mugabo atubwenga ibintu ashaka arabikora nkongeremo ikawa baraye bicaye nta kuryama saa 12 zirabura umunota umwe bicaye bategereje urupfu rwabo uriya mugabo yabamutinyi umugabo niwe watekerezaga bamaneko ba Amerika akababwira ati mukore gutya aho mwaba muhubutse yari ubwonko bwabo kakura nanjye ndi ubwonko bw'abasobanuzi uzarebe nimba nkoze ikintu cyo niko bakora nimba mvuza tubi gahunda tuyimure ku website nimba ngize gutya nyine hari ukuntu umuntu aba ari ubwonko bwihishe nyuma y'akazi runaka gakorwa buriyo bigeze ku kintu bita gasobanuye ndi ubwonko bw'agasobanuye nako ibyo mumaze kubimenya keretse mbabwiye ibintu bishya mutazi nitwa nkore neza bandeberewe baraye bicaye bose bategereje ko saa 12 zigera ngo bapfe zirabura amasegonda 2 ziruzura aho ko tudapfuye se muze aho ko tudapfuye se yakangaga let's just get focused here this guy's not God tubanza tumenye ko uyu musore atari Imana ahubwo n'umuntu wari wateguye utuntu duke natwe twitegura no mureke dutahe turuhuke bose bari baraye mu kazi kugira ngo hatagira n'uwo atumaho umwicanyi ngo amwicire mu rugo baratashye mu gitondo saa 12 baraye mu kazi bose bari bafite ubwoba nabakora mu biro by'ubushinjacyaha wana wari ugeze ubwo nanjye nari nabugeze uriya mugabo ntago ari Imana gute yica abantu bose ari muri gereza gusora tubwiye ati kuriya mugabo ari muri gereza nabyo niwe wabipanze ngafungwe ko kuriya ntago mwe mwamufunga mufite ubushobozi umugabo wavuga ngo arica abantu bose menya yabeshya saa 12 no aricaye bose barabyutse saa 12 hafi n'igice turi kumwe bye when do I get to meet him oh he's not ready for that bose baje hano baceho bye nabakora mu biro by'ubushinjacyaha bose uyari hano menye byamushabutse yakangaga arabica hano bafite kaga kufa umukobwa yamukoreye iriya ndamenya yaramuvunnye ayitera sinzi bino bintu ukuntu biri so kugenda niki kiraho abakozi ba muri minisiteri y'ubushinjacyaha bose mamodoka yabo bakiyinjiramo byababwiye ati biro by'ubushinjacyaha mwese ndabica nimutandekura ngo mumanagure y'ibyaha yibereye gereza kuri no wa mukobwa Sara Nyagasani uyu mugabo ni gatiki imodoka ziri guturika yavuze ati biro by'abashinjacyaha mwese bakoze kuri dosiye ndabica ndanahatwika arahatwitse Nyagasani uyu mugabo atubwiye ati ikintu ashaka kirakorwa iyo gushaka uri umupfu urapfa yaba ari muri gereza yaba atari muri gereza mwaba muri kumwe mwaba mutari kumwe iyo ashaka kupfa urapfa isi uyu mugabo ni Imana umugabo ari muri gereza abantu bari gupfa we turashize nabonye filime nyinshi mu minsi 2 ishize abakozi benshi bakora ibiro by'ubushinjacyaha bamaze kwitaba Imana iki nicyo gitero mu mateka ya Amerika kibayo kikataka ibiro by'ubushinjacyaha mu buryo budasanzwe biriya bintu umushinja ibyaha abashinjacyaha subazi ahangaha ganize sangiye we abivuga nk'uwo mwari mwicaranye umugabo rero ibyo byaramubabaje afitiye beef abashinjacyaha shene peace igipangu muri abantu banjye simubizi kwera uyu munsi buri modoka yose mbere yuko yinjira no gusohoka mu gimanza muyisuzume Nyagasani mpamvu hano mu Rwanda ubona imodoka igiye kwinjira mu nyubako zikomakomeye cyane hehe ubona babanza bagashyiramo ibintu bakareba nimba nta gisasu kiri munsi nibyo byibi baba bari kurwanya Nyagasani abantu barapfuye barashize naba bari gupfa nuko batinze bari guterwa bafite amagambo buriya ntukajye upfa kwihutira ahantu utaha wiruka kibanza wicare muganire niba ngombwa n'icupa rinywebwe ibintu byakomeye abantu bapfuye n'abantu bakomeye
So let me get this straight. reka noneho bino mbisobanure. Not only do we know who did it, ntago atari uko tutazi uwabikoze. still killing people? Gute umuntu ufunze ari kwica abantu ari muri gereza? You boys sure fucked this one up. Basore bino bintu mwabyangisha bashe kwitaba umuyobozi. Press is gonna kill. Abanyamakuru noneho baratwica. Abayobozi bo muri Amerika batinya itangazamakuru kurusha ikindi kintu cyari cyose bavuga ati itangazamakuru riri butweguze tu. Itangazamakuru pouvoir ya kane rirakweguza. Ikwangisha abaturage ko abatura muntu navyo. Away from you, Jonas. It's complicated. Bino bintu biragoye. Epo. He's very smart. Uramugabo umunyabwenge? He's very angry. Kandi yarakaye. Uzi umuntu urakara afite n'ubwenge akwica yisekera. I'm not having this conversation. Ikiganiro singishaka hano. I don't care how smart he is or who's helping. Sinitaye kuri kumufasha cyangwa ubwenge afite. Urumva? Release a statement saying we have suspects we're following lead. Tugiye gusohora inyandiko ivuga ngo dufite abo dukeka turi kubakurikirana kugira ngo itangazamakuru rituve hejuru. Nyine bahita bavuga igitero nka kira cyabaye ngo abakekwa turi kubakurikirana turaza kubamenyesha ibindi ariko ntago babazi nabo bakurikirana. Muri Amerika niho turi. Each of you from now on. Mwese namwe tugiye kubashyira abashinzwe kubarinda. Tugiye kubashyirira abarinzi kuko namwe mushobora gupfa. Situation under control, gentlemen. Kino kibazo kandi mu gishakira igisubizo byihuse. Abashinjacyaha basigaye no bagiye kubashakira ababarinda. Muri filime. Hey. Rebe. Mugabo yatashye mu rugafite ubwoba bagenzi be bakorana bari gupfa. Mugabo bababwiye atura mugabo umuntu ashaka apfa arapfa. I bet you I do. Jano afite ubwoba. Gusa mu rugo umugabo ntiwabimenya ko afite ubwoba cyangwa ibibazo ugomba gutaha useka bakakubona useka batazi ibibazo ufite umugore akagutuka gasara ubwo uvuye mu ndaya kumva uvuye gufata credit cyabari bari kukwishyuza nabo gaseka kati ndaya se no gupfa kuzijyamo z'amafaranga zisaba bagabo baragowe. But why? Faranga yarabuze. Why not now? Okay. Don't need an excuse, right? Mugabo icyo yakoze yese aza gusezerera umugore n'umwana be bagiye mu cyaro kwa ba nyirako. Ntimuhamagare kuri telefone, ntimukoreshe credit card, ntimukoreshe computer. Buriya nimba uri gucika uzi kuri guhigwa. Ntugakoreshe telefone yawe igendanwa. Ntugakoreshe ikarita uri kubikuza ku cyuma. Iyo ubikuje bahita bavuga ati afite konti hano na hano, icyuma kiri muri Musanze nicyo abikuje amafaranga isaha iyi niyi cyangwa kiri he. Ndi kubagira inama. Kubigenda niyo mpamvu ari kubwira umugore ati nimukoreshe credit card, mukoreshe cash gusa. Abikusha kuri mobile money hari ahantu yohereje amafaranga z'isaha ku mu agent ukorera hanaha bahita babibona. Cash buriya. Ibintu byose byamaze kuva kuri cash baba badufite. Natwe ariko ni by'umutekano, ni umutekano wacu. Yohereje umugore n'umwana mu cyaro hato batanabipfiramo. Undi nk'umuntu w'umugabo urabanza ugahungisha famille ugasigara uhangana nabyo. Byakomeye. Batangiye gutinya. Mugabo arinjira mu nzu akabanza agahengereza. Batangiye gutinya. Urarugabo ntabwo rusanzwe. Je narabwiye ngo mbazana filime z'umwaka. Za filime zisohoka rimwe byibura mu myaka 500. Izi filime rero zisanga ugasoma ni films ngo roki nta gisobanuro. Ngiye buri munsi nsohora filime. Mugabo yajano. Tangira kureba hano hari ifoto uri amwicinye life tari gusuzanya na Kadafi. Wamwiciye umugore akanamufata ku ngufu n'umwana. Mwibutse ukeneye kureba filime ufata telefone yawe ukandikamo ya mibare jya kwishyura kuri kode ya Momo. Kode ya Rock Entertainment ni 04 655 366. Kishyura ibihumbi 7 tukahita tugwa access direct ako kanya. Umugabo icyo bakoze baje kumukura muri gereza. Batinye. Mugabo avayo. Cyo mugabo ni icyamamare gukiniye Olympus Has Fallen. Narayisobanuye. Ndetse neza cyane nakoreka nge nkongeraho. Rebe. Yeah. Should have taken my deal. Shyira hasi. Kura amenyo.
kura amenyo none harabica noneho yabakubita yabicaga bataramuraka kwica abantu inzirakarengane ndakubabariza ngo nkubise kuko nzi ko warakaye gusa nuko byagomba kumira ikigabo kiri kubica What if I had said, let's take him to trial, huh? Then I would say you're making progress. And we might have lost. And Ames and Darby will both go free, don't you? iyo nza kuvuga ngo Kadafi na Kaboye bajye mu rukiko bari kubarekura ibyo nari kubyemera basi bakabarekura ariko utumvikanye n'umwe ngatanga ubuhamya umwe bamugabanyiriza igihano. Corin with your head held high, I could have lived with that, Nick. I'll keep my head up, and you will end this. I'm just getting warmed up. Erega wivuga ngo ndi kubica nabamaze. I'm just getting warmed up. Ndi kwishyushya. Ndacyari kwishyushya. Nyagasani. Ati ndacyari kwishyushya mu magambo make nibwo ngitangira sindaza. Tumwica se oya twabifungirwa. Niko amategeko akora. Subona ko kiri kwica abantu cyabamaze bakishe nabo babifungirwa tumwisha imfungwa. Pull the whole thing down. Ibintu byose ngiye kubishyira hasi. The whole fucking diseased corrupt temple down on your head. Iyo urusengero rwanyu ngo rw'ubutabera rwangiritse ndarushyira hasi. Bigiye kuba biblical. Urusengero rwanyu rw'ubutabera na systeme yanyu muca mu imanza byose ngiye kubishyira hasi. Imanza zanyu zirabera ntizisobanutse. Hari abantu baba baragiye muri ubutabera bubogamira. Ba nyiri ibyago baje gushyinguruza abantu bapfuye. Mugarabwiye turusengero rw'ubutabera bwanyu ngiye kurusenya. Biraba mbega ari ibintu byo mu byanditswe byo muri Bibiliya. Absolutely not. You don't actually believe that, do you? Fite ubwoba baje gushyingura bagenzi babo bakorana. Gentlemen, sorry, but we need to get going. Basore tugende. Press conference. Mwibuke ko dufite press conference. Bafite inama n'abanyamakuru. Abanyamakuru bw'icyo gihe nabo bakeneye kumva ngo hari umuntu uri kwica abantu baba bakeneye amakuru bimeze biti bahamagara polisi. Read you something from my speech before we go. Mbere ko tugenda reka ngira icyo ngusomera. We must not give in to the fear. Ntago dukwiye gutwarwa n'ubwoba. Things we fear the most. Ahubwo dukwiye guhangana n'ibyo dutinye cyane. Our better angels. Kugira ngo duhure n'abamarayika bacu barenze. I'm sorry. Ibyo nago nabyumva kumbabarire. It's just before when you asked if we brought this on ourselves. Wigeze kumbaza ati se ibi byose biri kuba ntago ari twe twabyiteye. I did. Ariko ntago ari twe. Ninjye wabikoze. When I was young. Yiri umwana. I really wanted to change it. Systeme y'ubutabera nanjye nashaka kuyihindura nkijya kwiga amategeko. Fight, I was going to be the best. Numva ko ugomba kurwanira inzira karengane. You give an inch here, you give an inch there. Ariko maze kugera mu kazi. Caught up in nasanze ukuntu systeme yubakitse. And then you realize that the system that wisanga muri systeme washaka guhindura. It changed you. Iyo yaraguhinduye. Uzuvuga ngo abantu urabarerenga nango ndi kwiga amategeko nzaburanira abantu wagera mu gasanga ruswa zirimo. Wagera mu gasanga hakora ibimenyetso ni ukuri waba ukubona nyine nawe systeme ikaguhindura. Ugashidukurwa ibyo wiyemeza gukiga amategeko ntabwo uri kubikora. Nanjye barari niyemeje ati muri filime nzajya mbasobanura ni nyinshi cyane iki niki nyiza mugasobanuye. Mbona nta mafaranga mu mafatika niyo mpamvu zaka. Ariko muzigiye kongera ziyongere. Ni mwishyura abonema ku gasobanuye films.com. Buri munsi filime menaho. None se ngenda reka gusobanura nageze kuki? Ko buri munsi nsobanura. Ariko ku bantu bishyuye abonema y'ibihumbi 7. Ku gasobanuye films.com bavuye Rusororo. Bavuye gushyingura bagenzi babo bakoranaga babashakiye n'abashinzwe umutekano barinda kumva uko bari kugenda hafi haruhari kugira ngo urebe filime hafi haruhari urebe hafi hari bakiva Rusoro bavuye gushyingura ndagira ngo urebe filime witonze bavuye gushyingura ku gahinda kenshi umugabo ari muri gereza yabwiye ati nimutamanaguraho ibyaha mwese nzabica. Rusororo kimashini kiri kubareba ibyo bigira bikatisa mu marimbi bari kibunda gikontororwa na telekomande. Mama we yakasani baba do imodoka z'abarabanza razizimya. Imodoka zino modoka by'ibi automatique mugura cyane bino bigezweho ngo bihenda barabizimya barabihakinga bakabizimya nkuko computer yawe umuntu yinjiramo akayihakinga kare ibyo uri gukora. Modoka barazimije bamaze kuzimya. Kira Jonas akura imodoka ye mu nzira. Twe tugende iyi imbere niyo bakubye gusa ikibunda baragihindukiza. Yere byano
arakwebonye kino ni igiki urabe gikureba kujya hasi faya mugabo ari kubica ari muri gereza masasu sisiteme y'ubutabera bwa Amerika yose ngarayishyira hasi ibintu byo kurenganya abantu nibyo adashaka Nyagasani gikozwe nandi bibyo barikanze Jonas ni wa musaza bari kuganira amubwira ati ntidukwiye gutwarwa n'ubwoba Jonas baramurashe dore muzehe dore iminyobo y'amasasu ibi byose Rambo arabikora Rambo makeup Nyagasani misire udukaraterura babashakiye abarinzi Jonas arapfuye yari umugabo ukomeye cyane muri Minisiteri y'Ubutabera kubera urubanza rumwe gusa akantu gato yakoze kagakosa nako nta nikosa yakoze yavuze to kugira ngo bari abantu basohoke bari kurwe nta kimenyetso bafite reka twumvikane n'umwe mu bagizi bana bitumutera ubwo meya w'umujyi meya nababwiye ngo ibi mu bikemure byabananiye Now we have a jail psychopath has managed to bring this entire city. None umusazi twafunze umujyi wose ushize ku mafi. One of my friends was just murdered. Umwe mu nshuti zanjye yishwe. Uriya musaza. Nje urenze inshuti imwe yapfuye meya ntuncinyagurire. None ngwirukane. Wirukane kazi karakunaniye. Nona uyu ni meya. I resign. Aho kunyirukana reka negure. Tazanamenyera. Is that your real answer? Icyo gisubizo cyawe. Ndakeka nicyo kirenze. Ndegure. Ubwo harimo n'ubwoba. Byo gusobanura tunywa amashampanye noneho yihunguye ivu yicara ku meza koko decide whether Philadelphia has a DA or not. Musore nkurikije ukuntu ushoboye akazi District Attorney. District Attorney wacu yapfuye kwita nkugira DA nona. For now. Gwera nona bino biraza kwa bihagije. Haguruka. Umusore bahise bamusamura mu nzego kugira ngo barebe ko afata ibyemezo. District Attorney arapfuye. I, Nicholas Rice, Jewe Nicholas Rice subiramo. Ndarahira that I will support, ko nzashyigikira, obey, nkubaha, and defend the Constitution of the United States. itegeko nshinga rya Leta z'Ubumwe za Amerika. Umusore bamugize District Attorney. Urebe umujyi wose umusore awupfukamishije ari kwica abantu yibereye muri gereza. Hari uwatubwiye aturiye umusore kuba ari muri gereza niwe wabihisemo. Ati mwe ntago mufite abantu babuze kujya ku kazi abana ntibajye ku mashuri abantu bose bafite ubwoba mu babuze dusohoye itegeko rikomeye muri Philadelphia uyu mujyi tugiye kuwushyira muri lockdown bagiye kuwufunga ndagira ngo abaturage turememo icyizere babona abapolisi bari gukata mu mujyi abasekirite mu bayimbunda abantu bambaye uniform n'abakozi bo mu ngo barinda ibipangu mu bahimbunda zabasebuja zibabaruyeho barinde umujyi wose barawufunze nta kwiga nta kujya ku kazi umugabo wibereye muri gereza umujyi awushyize muri lockdown umugabo aje nk'icyorezo aje nka corona filime ziragwira bahise law abiding citizen umuturage ugendera ku mategeko kwabwira ati system y'ubutabera bwanyu umugore n'umwana baramwica. That contraption that killed Cantrell, it was a weaponized bomb disposal. Batangiye kuvuga ku mbunda yabarashe n'imbunda imeze nk'ikirubu ubwo n'imbunda yikoresha idasanzwe ifite kamera. Ibi ni ibitwaro bikoreshwa n'abasirikare badasanzwe. I think he's saving you for last. Ndakeka wazakwica bwa nyuma. Arakwibikiye azakwica bwa nyuma. Serious. Appreciate the insight. Ndagushimira mwana uriya n'umupolisi uyu n'umushinja ubu yamaze kuba District Attorney sasuye hari amakuru y'isabona. We got to get in front of this guy if you want to stay alive. Hari amakuru bari gushaka y'amafaranga uriya musore yagurishije imitungo yose ahantu yise yajyana bamwinjiriye hano ni amakuru bayabonye. Who's your friend? Friend named Chester. I'll call you back. Urabizi reka manze ndebe amakuru batwereje n'undaza kukubwira nyuma. Amakuru baboherereje ni filime. Sasa yatangiye kuriba uriya musore dore amafaranga y'ibintu yagiye agura akibikuza amafaranga yo kuri banki imitungo yaguze muri Amerika. Give me the real estate listing of every industrial property sold here in the last 10. Nagira ngo munyereke impapuro z'imitungo yose yagurishijwe imyaka 10 ishize. Umusore hari ibintu byinshi bikorwa remezo yagiye agura by'amazu cyane cyane. Imyaka 10 ishize bakimara kwica umugore we n'umwana. Yese bikuza amafaranga yose yarafite kuri konti, yarafite amafaranga menshi, yari umukire. Ahita agura imitungo myinshi atangira kugenda areba ahantu umusore yagiye agura ahambere yaguze ari mu Gatsata uyara hafifura
aho yagiye agura ahafifura kutabikuje amafaranga ye muri banki agenda agura ahantu uyara namutuka Yesu Kristo yararebye arikanga dore ahantu hambere yaje kureba bagiye gutangira kureba ibikorwa uriya musore yaguze baje hano arahabonye muho yaguze arikangara namutuka sasa wa mupolisi bazi barebe dore ikizu hano You're kidding me, right? uri kunyinisha You're saying Clyde owns this? uriya mugabo dufunze Clyde niwe nyiri iki kizu kidakorerwamo n'umuntu n'umwe yego ikizu kidakorerwamo ni iki You gonna do what I think you're gonna do? ibyo ntekereza nibyo ugiye gukora What about the civil rights? none se uburenganzira bwo kutinjira imitungo bwo burakijyaho twinjiremo umugabo dore inzu yaguze niyo bahereyeho iyi nzu yayiguze ni ikizu kinini yaguze nagira ngo urebe filime icyo kizano yakiguza kimara kumenya ko umugore n'umwana bapfuye yaguze inzu ifatanye n'imageragere ku gipangu neza nyagasani idakorerwamo umugabo ibintu bye byose yarabiteguye akimara kumenya ko umugore we n'umwana bapfuye ubutabera ntacyo bubikozeho yahise agura ikizu cyegeranye na mageragere neza neza kandi kidakorerwamo kitanatuwemo n'umuntu n'umwe amafaranga menshi hashize imyaka 10 icyo kizu nta kintu gikorerwamo inzu ifatanye na mageragere yarayiguze ndagira ngo ukurikire filime witonze inzu bayinjiyemo baza hano tangiye kubakanga guta umugabo agura inzu hafi ya gereza kandi ari yafungiwe mu butuvugana njira muri icyo kizu dore ibikoresho bigiye birimo bigiye binyuranyuranye yo urebe Remember this from outside the house? imodoka urayibuka ko yari iri hanze y'urugo rwe urebe bazamo hano ikimodoka abonye ni Cadillac Get that right there. akurigiriye baza gukanda imodoka irizamura turi ku kizu cyegeranye bararebanye barikanga harimo umwobo harimo umwobo bamanukamo hasi harimo indaki iyi nzu umugabo yayiguze imyaka 10 ishize umugore n'umwana bakimara gupfa binjiramo imbere urebe filime yo uriya mugabo ari kwica gutabana ari muri gereza ninde uri kumufasha inzu yaragiye acukuramo indake yaguze ikizacukura indake irimo n'amatara irimo n'akantu kameze nk'akagare gaco kameze tuno tw'utu railways kameze nka biragari ya moshe zico bakomeza imbere iyi nzu imaze imyaka umugenga yubatse atanigera muri gereza nyagasani umugabo yaragiye agura ikizu kirimo tano aracukura mpaka agera muri gereza mo imbere ngo yakoze tanigera muri gereza ni nkuko wagura ikizu mu miduha cyawe ugacukuramo hasi bucece ugacukura imyaka 10 mpaka amadiridi mindani mu ibanga rikomeye uyu mugabo ni bapanze bageze n'ubasanga hari ibikoresho byinshi bigiye bitandukanye muri iyi nzu harimo imyenda harimo ibisasu dore bituri bira ni Semtex ni ubwoko bw'ibisasu Semtex C4 DRX ibyo byose barabisobanuza bandi ntago bazi ubwoko bw'ibisasu n'abasivili komezamo imbere gusobanurirwa n'umusirikare filime ubu yumva neza cyane komezamo imbere urebe ugerano harimo imyobo myinshi izamuka hejuru dore n'undi mwobo ikasane kurano hirya harimo n'undi mwobo n'urwego buri seri yose ifite urwego ruyinjiramo ikasane uyu mugabo bivuze ngo yaracukuye agera muri gereza mindani He wanted to be transferred to solitary. bivuze ngo yishe yamfungwa kugira ngo bamwohereze kumufungira wenyine muri solitary yaragiye aracukura yisanga handi muri solitary hahandi leta igenda igafungira abantu bananiranye muri gereza muri solitary ha wenyine niho yashakaga yica yamfungwa bivuze ngo yifuzaga ko bajya kumufungira muri solitary baje gufungura hano birabacanga hantu umusore yishe umuntu bakajya kumufungira niwe wari wabipanze yishe umuntu kugira ngo ajyeyo aribyo batubwiraga ati mwe ntago uriya mwamufunga nimba mwaranamufunze niwe wari wabiteguye yinjiyemo hano ni filime do rebe
hano umugabo muri gereza burya ntawe ubarimo mama we kuko hari ugabo ntabwo ruri muri gereza we kuko hari ugabo ntabwo ruri muri gereza nirwo rusohoka rukajya kwiyicira abantu rwacukuye tano rukaza kongera rugataha muri gereza rukwirirwa mu gihugu rugataha ishene mu gipangu dore urugabo rwamaze tayari no gusohoka muri gereza dore ahantu rwibereye ahantu yaje kandi harinzwe cyane hindukira tugusake turi nguyu hari ikibazo nako mbona mwakajije umutekano meya ni meya afite inama nyagasani baramusaka umugabo yirirwa muri gereza akarara mu gihugu gereza yose yiteze kamera ibibera muri gereza byose abireba kuri kamera hano hasi bivuze ngo umugabo yaragiye acukura inzira bo bazi ngo bamufungiye muri solitary bagufungiye none ha wenyine nta nubwo bagusura baza bakuzana ibiryo mu masaha yazi we aba yasohotse yaje bivuze ngo ni ujya kwiyicira abantu nta n'umuntu umufasha bano barebye kuri kamera where you are I'll explain later I love you kumahuri ndaza gusobanurira nyuma ndagukunda dore n'ibikoresho byose yazanye umugabo n'umukire yaguze ibikoresho bishyira no bimukururira amashusho n'amajwi sasa ukorera kuri kamera hano haranditse ngo kugira ngo ugere ngo ku nsinzi yawe ukoresha imbaraga zawe zose cyane cyane ugapima aho umwanzi intege zinye nyinshi ziri ukamurangiriza rimwe uyu yararebye hano kuri gahunda y'uriya mugabo byose ibintu bye biba byanditse abona uyu munsi He's a city hall. Ari mu nyubako y'umujyi ari muri city hall ubwo reka tuyite inyubako y'umujyi wa Kigali muza ha niba bega inyubako y'umujyi bameya b'umujyi n'abandi bose bagiye gukora inama n'abashinzwe umutekano umusore ni hari nibo bakuriye ibintu byerekeranye n'ubutabera bohereza mu bashinja cyaha n'ibiki abo bashinja cyaha gahunda yarashaka kubarangiriza rimwe system yose ngayishyire hasi tururi umugabo yamaze kugera mu nyubako y'umujyi wa Kigali nyubako y'umujyi nta hantu itaba si Kigali gusa city hall ziba ahantu hose umugabo yagezemo atangira gutega ibisasu leta izikari muri gereza tururi umugabo yifungishije bishaka we ngo ibintu ashoboye cyane ni ukwica umuntu batari mu cyumba kimwe mbega kukwica atagukozeho ngo nibyo ashoboye tactical team iri kwanze kubahuruza ngo bidasakuza twabazanye bucece bari hano bategurira ibisasu abashinzwe umutekano baje ku nyubako y'umujyi bucece hasi umugabo ni umunyabwenge ariko ubwenge ngo bwari bwiza iyo butamenywa na bose n'aba batangiye ku mugendo bamenye ko yageze mu nyubako y'umujyi wendi DA umugabo bimaze kuba DA district attorney aba ari umuntu ukomeye cyane inama igiye kubera kuri nivo ya 6 bizana za kureba What floor is this? iyi nivo ya 5 ni arabona hari ibintu bakoropesha nivo ya 5 neza neza iri munsi y'icyumba kiberamo inama nivo ya 5 urebe bamukurikiye ukabaza ubwenge ariko bamukurikiye gatururi yo bucece urebe Where is he? ari hehe babikoze bucece kuko banze guhuruza ngo bidasakuzanga inyubako yose isakwe umugabo atahita akora icyamuzanye vuba usubira inyuma babonye igikapu inama yari igiye kubera kuri niviri hejuru y'iyi ngiyi barimo y'abayobozi n'abayobozi banze kubibabwira umugabo sinzi igisasa amaze kugitega asubire muri gereza asubire mu gipangu bucece ni umuhirwe bamwica umugore n'umwana yitanga systeme y'ubutabera bwo muri iki gihugu abantu barakara bitandukanye umuntu ashobora gufunga imyaka 10 azira ubusa cyangwa ibiri agasohoka yarakavuga ati nta butabera ntabwo ugasanga koze ikintu kitabaho nibyo biri kuba urebe yo umugabo nguyu muri iryo joro we arigemuye kuri gereza anytime n'ubundi yacika bano kureba muri cya gikapu yasize ateze igisasu kiba kiguyeho igisasu kiba kiguye ataragitegurura we yarazi ko abarusha ubwenge cyane gusa buriya nubwo wamenye ubwenge gute ntabwo wabumenya wenyine ubundi ngo niyo nirwo ruhande rubi rw'ubwenge nuko ubutabufite wenyine uzi ubufite wenyine do abonye bari kumugendaho bateze amabariyeri hirya no hino aca hano biri kuba bucece nta muntu n'umwe bari kubibwira kingura hano munsi yari bubera inama y'abayobozi meya giti
abagitifu abutugari abacamanza polisi biki dore igisasu kiri Mark Linety basically this shit'll take out the entire floor. iki gisasu cyaturitsa ino nivo yose niyo hejuru It's like it's triggered by this. ikindi kandi iyo bahamagaye kuri telefone niyo mbarutso yacyo cyita giturika ni igisasu batega bagatesheraho telefone bitwara amasegonda 30 iyo bayihamagaye iyi telefone ngo giturike bivuze ngo uriya musore atelefone ino nimero yasize yese ku gisasu yatashye dusora abantu bose we don't tell the mayor anything. Meya n'abandi bagiye gukora inama ntitugira icyo tubabwira turamutse tubibabwiye ngo musohoke mwirukanga dusora abantu muri iyi nyubako uriya mugabo akabibona yahita telefona iki gisasu kigaturika turi gusohoka kubikora bucece atabibona umugabo ari gutaha muri gereza bamushyiriyeho n'abasigara baharinze araje is pulling up araje dore nguyu umugabo aratashye asigaye ataha muri gereza nk'utaha mu gipangu cye doraza agakingo dore abayobozi bagiye gukora inama abajenerali ibikomerezwa byose abavugizi ba polisi bande n'abandi ba CP bose bari bagiye gukora inama mu mujyi umugabo dore nguyu ibi byose ni ibintu yashoyemo amafaranga inama y'abayobozi iri kuba banze kubibabwira kuko bababwiye bakabasora biruka uriya mugabo akabibona bose yahita baturitsa bakiri gusohoka Meya Apple avayo meya w'umujyi Coming in on short notice. mwese mwakoze kuza kandi nabamenyesheje ntinze rebe I have one simple question. bafite ikibazo kimwe uyarabireba ni inama arazikurikira yibereye i Madrid Still in my city. ese Craig Shelton aracyari mu mujyi wanjye dore Craig bavuga ngo yibasigaye bicara bakanyiga One man is smarter than guta umugabo umwe arusha ubwenge Homeland Security the FBI. akarusha ubwenge FBI Sheriff's Department. akarusha ubwenge Sheriff Department Okay, how we do it? Or sinitaye ko tubikora legal justification we have to invoke? icyo byasaba byose uriya mugabo ahagarikwe Okay, what laws we have to bend? niyo byaba ngombwa ko ari amategeko turi bwice muri make ni kuvuga ati munamurashe ntaribi munamurashe nibiba ngombwa tugira amategeko tugoreka Out of here by tomorrow. ejo sinzongere kumva uwo mugabo ari guca ibintu ngo yica abantu ari muri gereza nta kindi bakora barusha ubwenge Clyde agarutse muri gereza rwe muhamagaye yamutanze yo bamumenye Nick I wasn't expecting. ntago nzi ko uyu munsi muri bunsuri bamuvumbuye Yeah, I would have. ubwenge bwari bwiza I would have cleaned up a little. yamenye kuri buzanire gukora Been amasuku to prison before. ntago nigeze mbona umuntu ucukura atani mugwisha muri gereza bamuvumbuye afite na telefone Solitary confinement. solitary confinement Nurse play. kari agakorwa k'ubwenge wakoze kuza gufungirwa aha wenyine Guy, he's making all the right moves. So did you ever catch my uwo accomplice? dukorana se mwamufasha yego It's the end of the road for him now. umuhanda wawe ukurangiriyeho nonaha ibyo wakoze birabaye yabakozemo akazi He played his client. waradukinnye Clyde Thank you. urakoze kunshimira ko n'abakiriya I'm glad you finally get to ndetse appreciate nishimiye ko byibura muri kunshimira ko mbarenzeho this. Well, you set out to make a point, Clyde. ibyo byose wabikoze kugira ngo ugaragaze ko twakurenganyije Don't get it. ariko ntabwo murabyumva Appreciate what I'm trying to say, Nick, but they will. ndabizi ubu ntabwo murumva ibyo ariko muraza kubyumva That we can't retract the decisions that we. ntabwo twasubiza umwanzuro twafashe inyuma watumye famiye yawe irengana What are you trying to save me now, Nick? none se urashaka ko n'abantu ngiye kuguha amahirwe ya nyuma Stand up for those principles you've been preaching. ayo mabwiriza n'amahame wishyiriyeho yahagarike That includes you. ufungwe uhanwe natwe ibyacu amakosa twakoze tuyahanirwa ariko kwica abantu I'm doing the right thing. kendi gukora ikintu cya nyacyo uwe arashaka kwica abayobozi bose bo mu mujyi abacamanza bose abashinzwe umutekano kugira ngo agaragaze ko ubutabera bukwiye guhindura system Your daughter. And causing the same pain that you're suffering from. abo bose uri kwica nabo bafite abana uri kubatera uburibwe nk'uko nawe wawe apfa bwamuteye yabugize So what do you suggest, Nick? none dukora iki rero Make another deal. twongere twumvikane se One final offer. basi reka twumvikane cya nyuma uri bunkorere kugira ngo ntice abantu I don't make deals with murderers anymore. ntago nyumvikana n'abicanyi ubundi bapfuye ko uyu mugabo yumvikanaga n'abicanyi yumvikanye na Gaddafi rero rufashe ku ngufu bahita babipfa amubwira ngo we nushinja Arafati we turagukatira 5 gusa ntago turi bugukatira urwo gupfa kumvikana n'umwicanyi ubundi nicyo bapfaga Done. Bravo. urakoze neza kuba narakwigisha kumva I wasn't such a bad teacher. ahari ntago ndi umwarimu mubi kuba narakwigisha icyo kintu Through with this, Clyde, it's a decision you'll have to live with for the rest of your life. nimba ugiye gukanda iyo telefone ngo wice abantu umenye ko ari umwanzuro uzabana nawo ubuzima bwawe bwose
bitekerezo reka kwica abantu waratwigishije twarafashe twakoze amakosa wikwica abantu ahamagara ya telefone amasegonda 30 igisasu cyita giturika urebe mugabo yarakariye umujyi wose umbabarire Nick babarire yaramubwiye ati nukandi yo telefone nanjye umbabarire yagasani urebe uyakanda telefone ngo na amasegonda 30 yahita bika imbunda ahita sohoka ahita namuki uko nakubwiye Clyde it's a decision you have to live with for the rest of your life. umwanzuro ufasha gushaka kwica abantu umwanzuro uzabana n'ubuzima bwawe bwose uraza kubimenya nyuma y'amasegonda 25 nyagasani bahita bamukingira randi yajya gasohokera inyuma baramukingirana barirukanka bino ni ibiki baramukingiranye impande zose arikanga kureba hano cya gisasu yari yateze mu mujyi wa Kigali bakimuzaniye muri kasho aho aba ubwenge bwari bwiza iyo butamenywa na bose cya gisasu yari yateze ngo cyica abayobozi bakiye baragiterura bakizana ahantu afungiye nahamagara ngo giturike nako byanarangiye ubwo niwe ugiye gupfa niwe kigiye guturikana umugabo yari afite ubwenge ariko ntago warusha isi yose ubwenge uko waba ubufite kose cyane cyane leta bura ntago wayirusha ubwenge ikoresha abanyabwenge benshi umugabo yarazi ngo aturikije abayobozi b'umujyi ubwe yarirangije yapfuye ariko rebaga kufi papa kanditseho papa umukobwa yasize amukoreye umugabo yarahiye yariturikije aribyo Confucius umufilozofe w'umushinwa yavuze ngo nimba ushaka kwihorera cyangwa se ufashe umwanzuro ngo ngiye kwihorera siga ucukuye imve ebyiri ushobora kugenda bakakwica cyangwa wishe bene bo bakaza kumuhorera nawe bakakwica bega urupfu rwawe narwo ugomba kurutegura apana gutegura urwabo ugiye kwica gusa umusore yahiriye muri gereza ntago harusha ubwenge isi yose ariko umusore abakozemo akazi koko na filime yacu nuko igenze ni ku gasumone-films.com izi filime zisangwa barakwereka umugabo yaje hano kureba wa mwana we afite akana gacuranga atajya abonera umwanya filime ntago irarangira ahubwo nibwo itangiye we umugabo nyuma yo guhagarika kiriya cyicanyi byibona yatangiye kuza mu birori akareba umwana ntiyigega abona umwana no kujya ku ishuri kureba umwana buriya hari ababyeyi birirwa bahiga amafaranga batajya bapfa kubonera abana umwanya bibaho ko n'iryo shuri rega umwana ntiyaryiga wibutsa wishyura 7,000 kuri kode 045656 nyuma y'iminota 2 tuba tuguhaye access usubize inyuma umvizo code neza yo kujya ureba agasomanuye kuri website yacu agasomone-films.com biroroshye kandi birizewe Imana ibahumugisha ndabakunda yari roke nk'ibisanzwe abamuzi ni bamugereranya abamumenye ni bamushidikanyaho ciao ciao